Yawe mnafiri ahozawa diose kumahanga no muwatakuti yomneza zaibuka zabuga kugira neza pawe yo ahoza pa dihose mumba agato mubatakuti yonesa zairirimba zavugiyonesa zavugiyonesa Teteka kani sizakuza kwa mama zionesa gangilie zavugiyone mubakomeye bose zayiririba yonesa sizateteka Mama Zionesa, Zabu Zionesa, Yanne. Gushima ibyo wankoreye ari bituro bitajya gutura akira umutima utegeke umutima wanjye uzuye indirimbo n'ikizogushima Yo amoreye tarindi tuko yo kubutumba uhayo kubutumba sebeke raibuga raibuga ilebya 여사심에 아멘 dutangiye gahunda yacu ya buri wa gatandatu saa saba z'ijoro hano muri Amerika. Abari ku cyumweru icyo gihe mu gitondo mu bihugu bya Afurika yo hagati. Iyi ni gahunda mumenyereye, abantu benshi mumenyereye, ni gahunda y'ijambo ry'Imana, gahunda igamije kudufasha kwigira ku bwoko bw'Imana bwa Isirayeli, uko babayeho, ukuntu bitwaye ku Mana yabo, Imana ya Isirayeli, ubwo Imana ya Yakobo, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, Imana ya Abrahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo. Ubwo tugiye kureba nanone uko byagenze, kuko hari ibyiza bakoze byinshi dukwiye kwigiraho, hanyuma hakaba n'ibindi bakoze bitabaye byiza, ibintu tukabyirinda, kugira ngo noneho twebwe noneho tubikore neza tubashe gushimisha Imana. Imana ya Isirayeli niyo Mana yacu, ni Imana yo kubahwa, ni Imana yo gukunda, ni Imana yo guha agaciro, kuko ni Imana imwe rukumbi, ni Imana idashaka ko ibangikanywa n'ibindi bigirwamana n'ibindi bintu, kuko yo ni Imana nyakuri, ibigirwamana ntabwo Imana ibishaka. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku amagambo atubona mu Kuva ibice 20. Ni amagambo ajyanye n'amategeko 10 Imana yatanze ku musozi wa Sinayi. Amategeko 10 tugiye kuyavugaho, tubanze tuvugana n'amategeko ubwabyo bivuga iki, hanyuma tugenda tusobanura amategeko, itegeko rindi uko Imana igenza ushoboza, hanyuma tugiye kugira ibihe byiza, tugiye kugira ibihe byiza namwe, twese tugiye kugaburirwa n'Imana. Imana igiye kukuganiriza mwene data mushiki wanjye, kandi ni ukuri uyu ni umwanya mwiza cyane dukwiye guha agaciro twese. Tubanje rero kwisegura ubushize ibyuma byadutengushye, ntabwo twabashije gutambutsa gahunda ku wa gatandatu ushize, ubwo ariko umunsi byakunze ngo turashima Imana, kandi namwe badufasha gushima Imana. Ubu tugiye kugira ibihe byiza, tugiye kuba imbere y'Imana umwanya utari mutoya rwose, hanyuma Imana iguha ibyo kurya by'umwuka tugiye kurya, wowe nanjye tugiye kurya ibyo kurya by'umwuka, wowe nanjye tugiye kugaburirwa n'Imana. Kandi uyu ni umwanya w'imigisha, ni umwanya buri wese wawuhisemo atavira mwaho. Ntabwo ushobora kuza imbere y'Imana ngo usubire nk'uko waje, byanze bikunze hari icyo Imana iguha. Iyo wegereye Imana hari icyo Imana nawe iguha nko kugushimira. Niyo mpamvu rero ni umwanya w'imigisha dukwiye kugucika, kandi ni ukuri Imana iri kumwe natwe. Tugiye kugira ibihe byiza, kandi mu kanya gato tugiye gutangira. Nk'uko rero dusanga tubigenza, tubanza gusenga Imana kugira ngo Imana ibane natwe mu ijambo ryayo, kugira ngo Imana iduhe ibyo kuvuga, kugira ngo Imana itambutse ijambo ryayo, kugira ngo Imana wowe nanjye itugezeho ibyo ishaka ko bitambuka. Ni ukuvuga ngo ibigiye kukugeraho byose n'ibyo Imana yaguteguriye, ntabwo ari ibyo nateguye jyewe ubwanjye. Ntabwo tugiye kubabwira ibyacu, ahubwo tugiye kubabwira iby'Imana yadutumye kuri wowe. Niyo mpamvu rero igihe ijwi ry'Imana nkurikujeho, uba ugize umugisha wo kugira ngo wumve icyo Imana igutangariza, wo kugira ngo wumve icyo ijuru ritangaza ku bugingo bwawe. Kandi ni ukuri Imana iguha imigisha, wowe uteze amatwi Radio Kwizera, Imana ikubere igisubizo. Abafite ibibazo Imana ibasubize, bahe ibisubizo. Abarwaye Imana ibakize, abakeneye Imana mu buryo bunubu Imana ibumve. kandi ni ukuri Imana igende babera igisubizo, buri wese nk'uko ateze amatwi Imana imuhe imigisha kandi imugirire neza. Reka dusenge Imana mbere yo gutangira. kadusenge imana mwami imana yacu uyu ni wa mwanya mwiza tuzi imbere y'ubwiza bwawe tuje mwami kuvuga ku ijambo ryawe umwanya turawukunda uyu mwanya ni uw'igiciro uyu mwanya ni uwo kubahwa uyu mwanya ni umwanya ukomeye ni nayo mpamvu tuwuzamo duciye bugufi twinginga mwami kugira ngo ubanze tubabarire gukiranirwa kwacu amakosa yacu amafuti ibicumuro y'ibyaha iyo byose mwami turinginze kugira ngo amaraso Yesu amenekeye ku musaraba Golgotha abidukureho utweze dutunganye ndetse dukoze ikara ryaka ku munwa uko ngo bidafite umuro byose bituba twaravuze mwami wacu Yesu Kristo kugira ngo muri uyu mwanya mwiza tubashe kuvuga mwami iby'ijambo ryawe uyu mwanya mwami ni wowe wawushyizeho kugira ngo mwami tujye tuvuga ariko wari wowe uvuga twebwe tukubereye ibikoresho niyo mpamvu rero tuba dusabye mwami ngo ujye ubanza utweze nk'ibikoresho byawe ugiye gukoresha mana ubanza ubitunganye turemera ko turi ibikoresho byawe mwami ubanza udutunganye kugira ngo uyu mwanya duhagazemo umwanya w'umugisha tugiye kuvuga ku ijambo ryawe rirera ijambo ryawe rirakomeye mwami wacu Yesu niyo mpamvu tujye kugira ngo ntabari twe ahubwo ari wowe uvuga kuko niwe ufite byose niwe ufite ubutware niwe ufite ububasha niwe ufite ibisobanuro byo guhubwoko bwawe mwami wacu Yesu ni wowe ufite icyo wabwira abatwumva n'abazatwumva kuko niwe ufite byose twebwe turi abantu nta nicyo tuzi tumenyeho agace gato cyane ariko wuzi byose nk'Imana niyo mpamvu rero tujye kugira ngo utunyuze n'ibyo ushaka kuvuga mwami ibyo ushaka kubwira ubwoko bwawe aba ari byo bitambuka kandi bigira umumaro izi ni inyigisho zikomeye tugiye kwinjiramo mwami Imana yazidunyije kugira ngo abari uze wigishe ngwino wigisha ubwoko bwawe ngwino wigisha abantu bawe mwami ngwino wigishe n'umwanya wa mbere abari wowe uvuga abari wowe ukora mwami wacu Yesu Kristo twebwe tukubera ibikoresho kandi duciye bugufi cyane tuguhaye umwanya wa mbere tugushyize hejuru Yesu turakuzamuye tuguhaye icyubahiro cyawe ukwiye aka kanya ni wowe tugihaye mwami wacu Yesu Kristo reka icyubahiro cyawe kigaragare reka gukomera kwawe kugaragare reka ineza yawe igaragare reka urukundo rwawe rugaragara ahantu reka umwuka wera azaganza imitima y'abatwumva reka umwuka wera azakora imirimo reka ijambo ryawe rimanukana imbaraga zo kugira ibyo rizihindura mwami wacu Yesu Kristo ijambo ryawe rimanukana imbaraga zo kugira ibyo zitwungura mwami wacu Yesu Kristo ari twebwe abavuga ari nabumva twese dufashwe nawe kandi n'ukuri tunezezwe n'ijambo ryawe urakoze rero mwami kubw'umwanya mwiza twinjijemo reka tubanemo nawe Yesu kuko tubayeho twenyine ntacyo twageraho ariko turi kumwe nawe bigenda neza tuguhaye karibu rero nguze abari wowe uvuga abari wowe utegeka abari wowe ufata umwanya wa mbere byose kugira ngo bigende neza urakoze rero mwami kubyemeye kubera ko ntabwo ubeshya waravuze ngo babiri cyangwa batatu baterana mu izina ryawe uzamanuka uterane nabo duteranye mu izina ryawe Yesu ngwino uterane natwe ngwino dushyigikire mwami ngwino uvuge ukomeze ijambo ryawe urakoze rero reka abatwumva bahabwa umugisha reka radio kwizera ihabwa umugisha turagushima mwami ko uyishyigikiye kandi kuzakomeza kuyishyigikira natwe turi ibikoresho byawe twarakwemereye ukomeze dukoreshe nk'uko ushaka kuri byose bijye bigenda neza byose tubisabye mu izina rya Yesu amen Imana bimigisha tujye kuganira ku ijambo navuga ko ari ijambo rikomeye cyane ni ijambo ntekereza ko abantu benshi baza kuritekerezaho cyane kuko ni ijambo rifite uburemere bukomeye ku musozi wa Sinayi nk'uko twabibonye ubushize Imana niho yerekeye ubwoko bwayo kuri uwo musozi wa Sinayi twabonye ko Abisirayeli bahamaze amezi 10 hafi 11 hakorewe ibintu byinshi ku musozi wa Sinayi niho habonekeye isezerano hagati y'Imana n'ubwoko bwayo ko Abisirayeli babaye ubwoko bw'Imana barabyemeza bati rwose by'utubwiye byose Mana turabyemeye tuzabikora Imana iranyurwa basa nk'abasinye amasezerano ko babaye ubwoko bw'Imana yironkeye mu mahanga yose batoranywa gutyo ariko ntibyaciriye aho kuko uyu munsi tugiye kureba amagambo avuga ko Imana yatekereje ko ugomba kubaha amategeko nk'ubwoko bwayo yasanze igomba kuba amategeko bagomba kubahiriza nk'ubwoko bw'Imana nyine kugira ngo bereke Imana ko bayubashye nk'Imana nabo nk'ubwoko bwayo ubwo aho tugiye gusoma uyu munsi mu gitabo cyo kuva ibice makumyabiri turatangira gusoma ariko nagira ngo mbanze vuge ku kintu kimwe umusozi wa Sinayi ni wo musozi watangiyeho amategeko y'Imana amategeko 10 hakurikiraho n'ibindi byinshi ariko ndashaka kuvuga amategeko 10 kuko n'aho tugiye kuvuga kuri uyu munsi uyu musozi wa Sinayi nanone ukatwibutsa undi musozi nanone umusozi w'Igorogota bita Inyabihanga uvuga ngo hari imisozi ibiri tugiye gusa nk'abe twerekana itandukaniro ryayo umusozi wa Sinayi hatangiwe amategeko 10 ubwoko bw'Imana bwagomba kubahiriza hatabuyemo na rimwe kuko Imana yabwiye Abisirayeli ko amategeko yose umuntu uzabasha kuyubahiriza azaba azitwa umukiranutsi ariko kuzicamo na rimwe azaba asa nkaho yishe amategeko yose ubwo mu by'ukuri Bibiliya tubwira mu Baroma 3:10 n'umurongo 5:13 mu Baroma n'ubundi havuga ngo ntawe kiranuka n'umwe kuko bose bakoze ibyaha byerekana ko ayo mategeko 10 yatanzwe ku musozi wa Sinayi yananiye abantu ubwo isezerano ryakorewe aho ngaho ntabwo ryabashije kubahirizwa n'abantu bityo Imana ishaka ko haboneka isezerano rindi noneho ryo ryatunganywa ryakubahirizwa n'impande zombi irya mbere Imana yabyubahirije ku ruhande rwayo ariko Abisirayeli nibo babyishe donc n'ubwo isezerano rya mbere ritakunze noneho Igorogota rero bita Inyabihanga niho habambwe umwami wacu Yesu Imana yihinduye umuntu ubwo niho Yesu yabambiwe ku musozi w'Igorogota Inyabihanga noneho hakorwa isezerano noneho rishingiye ku maraso ya Yesu isezerano rishya ubwo rero mu ncamake nashaka kuvuga ngo Bibiliya yacu ngo tuyizi igizwe n'amasezerano 2 hari isezerano rya kera hakaba n'isezerano rishya isezerano rya kera rifite agaciro naryo rwose ariko ntabwo ryabashije gutsinda cyangwa ntiryabashije kugera ku ntego kuko uruhande rw'abantu byaranze abantu bananiwe kubahiriza amategeko y'Imana bigisezerano bisa Bibiliya tuvuga ko isezerano ryananiwe ryashaje ko bityo ikintu gishaje kiba gishigaje iki kiba gishigaje gupfa kigasimburwa n'ikindi noneho Imana ikora isezerano rishya rishingiye ku maraso ya Yesu Igorogota aho Yesu yabambwe hari ahantu hakorewe buri isezerano rishya mu yandi magambo rero Bibiliya zimwe na zimwe mbo iyo dufite nk'umuntu mu ntoki handitse isezerano rya kera n'isezerano rishya ariko harabandika ngo ikiragano cya kera n'ikiragano gishya bisobanura ko ikiragano ubundi na amagambo avugwa n'umubyeyi yabona agiye gupfa noneho agasiga umurage akavuga ibintu ko bigomba kuzagenda azaba atakiriho noneho yamara gupfa mu by'ukuri niho bijya mu bikorwa ibyo yavuze niho bijya mu bikorwa yamaze gupfa yakiriho ntabwo bijya mu bikorwa ahubwo bimitegereza yuko apfa noneho bikajya mu bikorwa ubwo nuvuga ko mu by'ukuri mu yandi magambo isezerano rya kera ryarashajishijwe twavuga ko mbese habonetse isezerano rishya riza noneho risimbura rishyiraho noneho amasezerano mashya kuko irya mbere ritashoboye kugera ku ntego noneho isezerano rishya ryakorewe Igorogota mu maraso ya Yesu ku musaraba niryo isezerano ryageze ku ntego kuko abemera Kristo abamwizera nk'umwami n'umukiza bahawe ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana bishingiye ku maraso ya Yesu yamenetse kuko Yesu amaze kwemera gupfa akishwa nk'umunyabyaha kandi nta cyaha afite biki gihano cyagomba kujya ku bantu bananiwe amategeko niwe cyagiyeho ariko noneho bigira akamaro kumwemeye igihano cya Yesu bisobanura ko Yesu agifashe ko uwo muntu atsindishirijwe yego donc atsinda taburanye yego ahubwo agatsindishirizwa n'amaraso ya Yesu yamenwe kubwe yego tugiye kuganira ku magambo yo mu Isezerano rya kera amategeko 10 ariko tuyasobanura mujye mwibuka ko hari isezerano rindi ryakozwe n'uwatunganije amategeko ari we Yesu Kristo noneho abo amategeko yananiye bahungiye kuri Yesu kuko bakabona agakiza muri we yego kuko Yesu yapfuye umwanya wabo nukuvuga ngo Imana yatanze amahirwe ya kabiri Imana ishimwe cyane Imana yatanze amahirwe ya kabiri yego ubone tuvuga amategeko ujye wumva ko ntabwo tubanga abantu bakora ibyaha ariko Yesu yaje ari igisubizo nako sinka yaje ari igisubizo rwose ku bantu kwisi yose kugira ngo tumuhungireho ibyananiye abantu abidutunganyirize kugurupfu rwe yego reka dusome mu kuva igice cya 20 ubwo cyo dusomera hino ku murongo wa mbere ugeze ukirangiza mbese yego reka dusome mu izina rya Yesu kuva igice cya 20 ndere ku murongo wa mbere umutwa amagambo haranditse ngo Imana ibwira abayisiraheli amategeko 10 Imana ivuga ya magambo yose iti ndi Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa ntukagire izindi mana mu maso yanjye ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi mu butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka ntukabyikubita imbere ntukabikorere kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha mpora abana gukiranirwa kwa base nkageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga nkababarira bankunda bakitondera amategeko yanjye nkageza kubuzukuruza babo bibihe igihumbi ntukavugira ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe kuko Uwiteka atazamubara nk'utacumuye uvugira ubusa izina rye wibuke kweza umunsi w'isabato mu minsi 6 ujye ukora aba ariyo ukoreramo imirimo yawe yose ariko uwa 7 niwo sabato y'Uwiteka Imana yawe ntukagire umurimo wose ukoraho wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa itungo ryawe cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu kuko iminsi 6 ari Uwiteka yaremeyemo ijuru n'isi n'inyamaswa n'ibirimo byose akaruhukira ku wa 7 nicyo cyatumye Uwiteka aho umugisha umunsi w'isabato akaweza wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha ntukice ntugasambane ntukibe ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe ntukifuza inzu ya mugenzi wawe ntukifuza umugore wa mugenzi wawe cyangwa umugaragu we cyangwa umuja we cyangwa inka ye cyangwa indogobe ye cyangwa ikindi kintu cyose cya mugenzi wawe abantu bose bumva za nkuba zikubita babona ya mirabyo irabya bumva ijwi rya hembe babona wa musozi ucumba umwotsi babibonye bahinda imishyitsi bahagarara kure babwira Mose bati bari wowe utubwira niho turi bwumve ariko Imana ye kutubwira tudapfa Mose abwira abantu ati nimuhumure kuko Imana izanywe no kubagerageza no kugira ngo gutera ubwoba kwayo guhora imbere yanyu mudakora ibyaha abantu bahagarara kure Mose yigira hafi y'umwijima w'icuraburindi Imana irimo Uwiteka abwira Mose ati uku abariko ubwira abayisiraheli uti ubwanyu mwiboneye ko mbabwiye ndi mu ijuru ntimukareme izindi mana ngo muzi bangikanye nanjye imana z'ifeza cyangwa imana z'izahabu ntimukazicurire undundire igicaniro cy'ibitaka ugitambireho ibitambo byawe byoswa n'ibitambo by'uko uri amahoro intama zawe n'inka zawe aho nzibukiriza izina ryanjye hose nzaza aho uri nguhe umugisha kandi ntunyubakira igicaniro cy'amabuye ntukacyubakisha amabuye abajwe kuko nucyubakaho icyuma nukimanikaho icyuma cyawe uzaba ugihumanije kandi ntugashyire urwuriro rw'amabuye ku gicaniro cyanjye ngo ucyurire kugira ngo ubwambure bwawe butakigaragaririraho. Kandi yakomeye kandi yakomeye aya n'amategeko 10 se nk'abavuga itegeko rya mbere ntukagire izindi mana mu maso yanjye. Itegeko rya 2 ntukiremera igishushanyo kibajwe n'ibindi. Itegeko rya 3 ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe kuko Uwiteka atazamubara nk'utacumuye uvugiye ubusa izina rye. Itegeko rya 4 wibuke kweza umunsi w'isabato n'ibindi bikurikiyeho byose. Itegeko rya 5 wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Itegeko rya 6 ntukice, rya 7 ntugasambane, rya 8 ntukibe, rya 9 ntugashinjire inyuma mugenzi wawe, rya 10 ntukifuze inzu ya mugenzi wawe n'ibindi. Aya mategeko rero ni amategeko 10 ariko iyo dusesenguye dusanga harimo ibyiciro 2. Amategeko 4 ya mbere na amategeko agenga ubusabane hagati y'abantu n'Imana. Yego uburyo bwo gukorana n'Imana bakavuga ko ari uburyo vertical, uburyo bumanutse noneho uburyo butambitse. Na amategeko areba hagati y'abantu ubwabo. Amategeko 6 ya nyuma na amategeko areba hagati y'abantu n'abandi, imibanire y'abantu hagati yabo. Aya mategeko rero ni amategeko mu by'ukuri akomeye kandi agomba kubahirizwa. Abantu byarabananiye ariko Imana yashakaga yuko bayubahiriza. Ari nayo mpamvu nyine binaniranye Imana yashaka ikindi gisubizo gishakira muri Yesu kugira ngo Yesu aze ari umuntu asa nkatwe yihinduye umuntu noneho we ayatunganye. Kandi amaze kuyatunganya nyine yemeye gupfa n'umwanya w'abantu bose kugira ngo abantu bamuhungiyeho bose bakizwe nawe kubw'amaraso ye. Aya mategeko rero nk'uko tubibonye aha ngaha turabona yuko Imana ubwayo niyo yivugiye. Imana ikavuga ngo ntukagire gute, ntukagire gutya, ntukagire gutya. Ubundi mu muco w'icyo gihe nta muntu wabwiraga undi muri ubu buryo bwo kubwira umuntu, nta muntu wabwiraga undi ngo ntukagire gutya, ntukagire gutya. Ubundi hakoreshwaga hakazamo ikintu mbese cyo gusa nk'aho wubashye cyane uwo muvugana. So ubwo Imana yabasuzuguye ko Imana ashatse kwereka ko umuntu bimureba ku giti cye, kandi ni Imana, nyine igomba kubahwa. Imana ikoresha deuxième personne du singulier. Imana ikoresha umwanya wa kabiri, mbese umwanya w'umuntu, mbese umuntu arabwirwa kundi, umuntu abwira undi. Rero ni ibintu bikomeye byerekana ko ni itegeko nyine, ntabyo kuca hirya no kuvuga ngo no wowe ugomba ntukagire gutya, ntukagire gutya. Harimo kubuza abantu ntukagire izindi mana, ntukiremere igishushanyo, ntukagire izindi mana mu maso yanjye. Ni ukuvuga ngo ni Imana yonyine igomba gusenga, ni Imana imwe rukumbi, nta zindi zakubangikana nazo. Cyane ko abantu bafite ibintu byinshi bagize Imana mu gihe cya none. Ubwo rero Imana arimo ibihanganira ati ntukagire izindi mana mu maso yanjye. Imana niyo ya mbere, niyo yonyine igomba kubaho. Hariho n'ukuvuga ngo ni Imana ubwayo yivugiye. Ubundi akenshi abahanuzi bazaga bavuga ngo Imana iravuze ngo cyangwa Imana yabatumyeho ngo, ariko aha ni direct. Aha ni Imana ubwayo yivugiye. Aya namwe mu magambo Imana ubwayo yivugiye n'akanwa kayo, kandi abantu banabyumva noneho itatumye itanyuze ku bahanuzi. aya magambo ahangaye Imana bayivugiye gutya sinahenshi cyane muri Bibiliya kuko ari kenshi Imana yagiye gukoresha abahanuzi bayo ikababwira ngo ikabatuma ariko ahangaha ni direct ni Imana ubwayo iri kwivugira n'akanwa kayo abantu bumvise amategeko bayumvise ava mu kanwa k'Imana ubwayo bitavuye no muri Mose bitavuye mu wundi muntu ibiro bifite imbaraga ahandi tubona ko Imana agiye yivugira gutegeka kwa kabiri ibice bitanu 12 ibice 15 kugeza 16 ubwo ni mirongo ibice na 22 n'ahandi n'ahandi bo tubona ko Imana itagiye ivuga kenshi andi ubwayo yivugira gutya ariko hari imanukiye ubwayo abari itanga amategeko kugira ngo hatagira abantu batanayavuga yenda mu buryo bagira akantu bibagirwa cyangwa bakavuga mu buryo miningi cyangwa usobanuro bwako butumvikana bahindiyeho gato cyangwa bongereyeho gato cyangwa bagabanyijeho gato Imana ubwayo niyo yimanukiye yavuga ivuga n'akanwa kayo ibyo batagomba gukora irabihanangiriza rero ni ibintu byerekana ko ari ibintu bikomeye amategeko ni ikintu gikomeye urebe isezerano rya kera rihatswe ahanini n'aya mategeko 10 navuga ko arimo muri bimwe bigize umutima w'isezerano rya kera ubwo ngubwo bro niyo mpamvu bagenderaga kubayoborwa n'amategeko ariko ubundi nuko tambajije ariko ubundi amategeko y'icyebereho ubwo n'abanyumva batwumva mu byumve amategeko ntabwo ubwayo aza nk'agakiza k'umuntu ahubwo amategeko aza kukwereka kuri mubi ko umunyabyaha ndetse kukweye kurimbuka ndetse akaguciraho n'iteka mu gihe uzaba utayubahirije mu yandi magambo mbese amategeko nayo guhishurira umuntu ko ari umunyabyaha nayo kukwereka yuko uri wo kurimbuka mu gihe utayubahirije mbese amategeko ntabwo ari igisubizo mu by'ukuri ahubwo azerekana ububi bwacu ariko noneho rero nabyo si ikintu kibi mu by'ukuri kuko ntabwo ushobora kumenya ko ukeneye umukiza ari we Yesu utabanje kumenya ko uri umunyabyaha yego uvuga ngo intambwe ya mbere yo gukizwa ni ukumenya uwo uri we kumenya ko uri umunyabyaha bose bakoze ibyaha yego intambwe ya mbere yo gukizwa no kumenya uriwe no kumenya ko umunyabyaha kukeneye wagutabara kukeneye umukiza burya ntabwo ushobora kwihana utabanje kumenya ko umunyabyaha yego nta no ushobora gukenera Yesu ko kubera umukiza utabanje kumenya ko ukeneye umukiza yego kandi kugira ngo umenye ko ukeneye umukiza no kumenya ko umunyabyaha ni ukwisuzuma ukamenya ko ari no kumenya ko umunyabyaha noneho utabasha no kubyivanamo n'imbaraga zawe noneho ugasanga ko ukeneye umutabazi yego ukeneye umukiza niho rero Yesu yenterivana niho Yesu ahinguka agutabaye akaza nk'umukiza niyo mpamvu tubwira abantu ngo bakire Yesu ntabwo kubabwira amagambo tumenyereye kuvuga tuyasubiramo no kubamenyesha ko hari amahirwe umuntu wese hari amahirwe yashyizwe imbere ya buri wese yabasha gufata agakizwa kuko ubundi turi abanyabyaha twagomba kurimbuka kwese atavuyemo n'umwe kuko Bibiliya ivuga ngo bose bakoze ibyaha Abaroma 5:10 ngo bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana ndetse ku murongo wa 10 havuga ngo ntawe ukiranuka n'umwe byerekana rero ko mu by'ukuri umuntu wese kuri iyi si akeneye umukiza yego yaba umukozi w'Imana yaba umuyobozi yaba umuntu usanzwe yaba umukire yaba umukene yaba umuzungu yaba umwirabura buri wese akeneye Yesu nk'umukiza kuko twese amategeko duciraho iteka kuko twabonye mu kanya amategeko ntabwo duciraho iteka no kutwereka ko turi babi gusa agarukira aho ngaho ntarenga aho ngaho ariko wenda mutanarengaho Abayisiraheli bamaze guhabwa amategeko n'Imana Imana nyine yabahaye amategeko bari ubwayo yivugira byari binakomeye mu by'ukuri bayahawe kandi bamaze no guhabwa isezerano ryo kubatoranya bakabwoko bw'Imana ari nabwo babwiraga Imana ngo ibyo Imana ivuga byose ngo bazabikora. Mu byukuri mwatubwira uburyo babayeho n'aya mategeko wenda mukadurikiramo muri make uburyo abaye ubwoko bw'Imana bwabanye n'aya mategeko kuko ntabwo isezerano rya mbere n'irya kabiri bifatanye gukanya. Hari uburyo babaye muri aya mategeko n'uburyo bayabanyemo n'Imana n'uburyo bayabanyemo byari bimeze biti, barayubahirizaga se barayicaga se byagendaga bite, byagenze gute mwatubwira muri make? Okay, mu ncamake amategeko yagiye ananira ngene Abisirayeli ariko noneho ukosheje agashaka igitambo noneho abatambyi bagaserukira ngene ubwoko bw'Imana ukoze icyaha bakamutambira igitambo noneho umujinya Imana yarifitiye umuntu wakoze icyaha ugatwikirwa ngoze ngo ugatwikirwa ntabwo wabaguvuye ntabwo buje wabaguvuyeho ari nayo mpamvu nyine ibintu byakozwe muri iki gihe byagize ubundi buryo bundi bwo gukemura ikibazo kuko iki gihe bakoraga ibyaha akaboneka n'ibitambo bakabitamba ntabwo umujinya w'Imana baguvuyeho bagutwikiriwe ariko ufite ahantu twikiriwe nyine kandi kintu gitwikiriwe uramuze ugitwikuruye none rero Yesu we yaje ari igitambo kidatwikira aho kivanaho umujinya w'Imana ku muntu wese wakoze icyaha. Uba umuntu wese wakoze icyaha ariko akahungira muri Yesu umujinya w'Imana ntabwo ukimuriho. Ubwo babaga n'Imana muri ubwo buryo bw'ibitambo, ibitambo by'inyamaswa, ibitambo by'intama, ibitambo ariko ibyo bitambo icyo nashaka kubivugaho byari ibitambo by'inyamaswa kandi bitambirwa umuntu. Bityo amaraso y'inyamaswa ntabwo afite ubushobozi bwo kuvanaho ntabwo afite agaciro amaraso y'umuntu. Amaraso y'inyamaswa nayo inyamaswa nyine amaraso y'inyamaswa nayo inyamaswa ntabwo ari amaraso y'umuntu. Ubwo hagomba kuboneka amaraso y'umuntu noneho acungura umuntu. Kuko iyo ni inyamaswa ntabwo yacungurwa ntabwo zigenewe gucungurwa ariko dushaka kuvuga mbese amaraso y'inyamaswa umumaro wayo uri wo kugira ngo Imana mbese umujinya w'Imana utwikirwe ariko ntibaba buvuyeho ariko n'amaraso ya Yesu amenetse nk'umuntu urumva ko birahindutse. Amaraso y'ibitambo yahise avaho Yesu akimena ye. Nuba ngo Yesu akimara kumena amaraso ye amaraso ye nk'umuntu utunganye yavanyeho gahunda yose y'amaraso y'ibitambo kuko arabonetse amaraso noneho y'agaciro mu maso y'Imana ko hejuru k'umuntu noneho kandi abatari umuntu usanzwe umuntu utunganye nk'Imana. Ayo maraso yamenetse y'umuntu utunganye nk'Imana yagize ubushobozi bwo kuvanaho ibyaha by'abemeye Yesu bose. Ntabwo amaraso ya Yesu yagatwikira ahubwo yaje avanaho uburakari bwose bw'Imana Imana yabaga ifitiye umunyabyaha ariko noneho wahungiye muri Yesu. Ubwo aha ni ahantu hakomeye. Mutaravaho nanone nagira ngo musobanurire abatwumva itandukaniro ry'isezerano rya kera n'isezerano rishya kuko iyo ntekereje nsanga isezerano rya kera harabo ryarebaga noneho isezerano rishya nanone harabo rireba. Nagira ngo musobanurire abantu itandukaniro ry'isezerano rya kera ryarebaga nabo burirebe isezerano rishya. Ni ikibazo cyiza cyane. Abisirayeli ubundi Imana yari bategerejeho yuko bazayubaha kuko bwari ubwoko bumeze nka eshantiyo Imana yabanye mu bundi bwoko bwinshi bwo ku isi noneho ikabutoranya bwonyine kugira ngo isi yose imenye ko hariho Imana irebeye muri ubwo bwoko yafashe nka eshantiyo buri kuyubaha. Noneho Abisirayeli ntabwo babishoboye ibyo kuba baratoranijwe ngo babere isi yose icyitegererezo isi yose imenye ko hariho Imana imwe ikwiye gusengwa bigirwa abana bikurweho abantu bose bayoboka Imana imwe. Abisirayeli ntabwo bashoboye kubisohoza kuko amategeko yabananiye bakora nk'ibyo abandi bantu bose bakora n'ibigirwa abana ahubwo babijyamo donko bakora nk'abapagani nk'abanyamahanga kandi baratoranijwe. noneho imana ikintu yakoze waje ikibazo cyiza cyane imana yabonye ko bayisuzuguye ko n'isezerano bagiranye ubwo mu by'ukuri nta gaciro gifite ko byabananiye barabyishe imana noneho itanga amahirwe noneho ku banyamahanga abanyamahanga bone na batarabisirayeli bose abatarubwoko bw'abisirayeli bose bitwa abanyamahanga muri bibiliya none imana avuga ngo ubwo bansuzuguye abisirayeli bansuzuguye reka none mpamagare amahanga yose abanyamahanga cyangwa se abantu batarabisirayeli bose abazemera Yesu bazitwa abana b'Imana yego ariko akaba harimo n'akantu nako gutera ishyera abisirayeli yego kubera ko mwansuzuguye rero abatetesheje yego muzi ko muri bitangaza kuri iyi si yego muzi ko muri mwenyine mbese mugezweho yego none reka nzana abandi bantu noneho abemera Kristo bose baze baze noneho mbakire nk'abana banjye ubwo kwemera Yesu Kristo yego noneho nawe murebe mugire n'iryo shyari buriya butano gashyari kuko ntabwo twemewe ntabwo twari tuzwi nk'abana b'Imana twari abanyamahanga kwisezerano kuko njya ndeba arabaririmbyi bajya baririmba bagatera nk'amakorasi bakavuga ngo iyo Yesu ataza kuba igitambo ngo inuma zintungura nari kuzikurahe ngo cyangwa ngo ibitambo ngo nari kubikurahe akaririmba ayo magambo nyamara mu by'ukuri nta nubwo yakagombye kuyaririmba kuko twari abanyamahanga izo numa zintungura ntabwo twari tuzemerewe gutamba ibitambo abo bana b'intama batamba twari kure y'isezerano ntabwo ibyo byaturebaga byareba ku bwoko bw'Imana ubwo ahantu bajya barimba ngo iyo Yesu atari igitambo ngo inuma y'intungura nari kuyikurayo wari kuyikurayo wari wemerewe kuyitamba ahubwo woya twari abanyamahanga Yesu yakoze umurimo ukomeye cyane Yesu yatugiriye neza iyo numa tundi rero inamaziki dukeneye Yesu dukeneye Yesu ntabwo dukeneye inuma ntabwo dukeneye izo ntama zindi ikibazo baje ni ikibazo cyiza ubwo mu yandi magambo isezerano rya kera nyine ry'Abisirayeli n'Imana yarebaga nyine ubwoko bw'Imana n'Imana ubwayo rero twari abanyamahanga kuri iryo sezerano ntiryaturebaga nta kiryo rinatumariye ariko noneho ubu twijiye mu isezerano rishya kubw'amaraso ya Yesu hanyuma Abisirayeli nabo bagira ubuntu cyangwa bazi ubwenge nabo bari mu kwakira Yesu nabo bakajya mu mubare w'abemera Kristo nabo bakitwa abana b'Imana ubwo ntabwo ikibazo bajije ni ikibazo kiganisha yuko ngo Yesu Abisirayeli ko bahawe isezerano ubwa Aburahamu nabo bazajya mu ijuru yego nibyo usomye mu Baroma mu bice bya nyuma urabibona ko kubera isezerano Imana yagiranye na Aburahamu bafite isezerano ry'uko nabo bazajya mu ijuru ariko mu ijuru ntabwo bazaba ariyo nk'umugeni wa Kristo kuko umugeni wa Kristo nabemeye Yesu nk'umwami n'umukiza bagashyirwa kubw'amaraso ya Yesu abazagera nk'Abisirayeli gusa kubw' isezerano rya Aburahamu bazaba ariyo ariko batitwa umugeni wa Kristo nuvuga ko mu ijuru hazaba hari kategori navuga ebyiri z'abantu hari umugeni wa Kristo itorero rye bamwemeye nk'umwami n'umukiza bagakizwa kubwo kwizera Yesu hanyuma hakazaba hariyo n'Abisirayeli bagezeyo kubw' isezerano rya Aburahamu bo ntabwo bazabitwa ntabwo bazaba bari muri icyo twita eglise ntabwo bazaba bari mu cyo twita umugeni wa Kristo bazaba ariyo nk'abantu batashye ubukwe nk'abantu bari barahawe isezerano nk'abantu batashye kuko tuzatura umugeni turi umugeni Kristo ari umukwe no Yesu ni umukwe itorero ni umugeni noneho ubwo Abisirayeli bazaba bagezeyo batari umugeni kandi habaye ubukwe bw'umwana w'intama nyine Yesu n'itorero rye bo bazaba hari nk'abatashe ubukwe bw'umukwe n'umugeni ariko bazaba ariyo reka mubaze ikibazo muri kuvuga ibintu bikomeye kandi mu by'ukuri dukeneye gusobanukirwa ni ukuvuga ngo Abisirayeli ni ubwoko bw'Imana bagiranye isezerano n'Imana ko bari ubwoko bw'Imana ni ukuvuga ko iryo sezerano ntabwo ryigeze rivaho na n'uyu munsi baracyari ubwoko bw'Imana ari nayo mpamvu muvuze ko ijuru bararyemerewe noneho reka mbaze ngo okay Abayisiraheli nabo navuga ko ubwo barimo ibice bibiri urugero hari nk'abemeye Yesu nk'umwami n'umukiza wabo barimo pe hari nabandi batabyemera gutyo nyine bakira abayisiraheli kwa kundi kwa mbere nukuvuga ngo hari abazajyayo kubera ko bemeye Yesu babe nabari umugeni wa Yesu none babe nabandi bayisiraheli bagiyeyo baba ariko bakajya kubera isezerano mungire mu nkanso banurire numve okay abisiraheli harimo ibice bibiri nyine ntekereza ko abenshi nabashyiri mu idini ya Kiyahudi nyine yabo batemera Yesu nk'Imana abo ngabo nyine bari muri idini ya Kiyahudi impande y'amutivuze bajya mu ijuru nk'ubwo bitwa ubwoko bw'Imana ariko ntabwo baba bitwa abana b'Imana none ubwo abisiraheli bandi bo bemera Kristo kuko barimo nabo abemera Kristo b'Abisiraheli bakizera umwami Yesu bagakizwa n'amaraso ya Yesu bo bazazamurwa nk'umugeni kimwe natwe twese bazazamurwa mu buryo bw'itorero rya Kristo abamwemeye nyine ahubwo icyo bambaza bavuze tese umwisiraheli uzaba yageze mu ijuru kandi n'umwisiraheli kandi yanizeye Yesu agezeyo ari umwana w'Imana ko yizeye Yesu ariko kandi akaba ari n'umwisiraheli wambaza bazaba yitwa azashimishwa no kuba mu buhe mwanya igisubizo ndumva cyoroshye ubwo se ari ukuba umugeni no kuba umuntu uri kureba ubukwe n'umugeni wahitamo ikihe kuba umugeni ikindi kibazo wenda mukiraho nanone birajyanye ni ukuvuga ngo Yesu mwakunze kutwigisha kenshi kandi ko biri ko Yesu naza gutwara itorero bwa mbere ntabwo azagera ku isi ahubwo itorero rizamusanganira ningaruka ku Bisiraheli no kuvuga ngo abazasanganira Yesu nabamwemeye nk'umwami n'umukiza baba Isiraheli batamwemeye ku muzuko wa mbere bazazamuka cyangwa bazazamuka ryari simbizi n'umudusobanurira nake n'ikibazo cyiza cyane ubundi impanda ngiye kuvuga tuzi umunsi cyangwa igihe ariko impanda igiye kuvuga cyangwa tuzavuga noneho nivuga abazayumva n'umugeni wa Kristo ngo bazayumva n'abanyamahanga twita abanyamahanga bemeye Yesu nk'umwami n'umukiza bamwizeye n'Abisiraheli nabo bizeye umwami Yesu bizeye Yesu nk'umwami n'umukiza nabo bazumva iyo mpanda kimwe n'abanyamahanga twese tuzatwara twaremeye Yesu nk'umwami n'umukiza twese tuzazamurwa dusange Yesu ku gicu hariya ku gicu tuzatugezeyo tusanzeyo Yesu tuzambara imyaka 3.5 imirimo yacu ipimwa noneho duhabwa n'amakamba iyo myaka nishira tuzamurwe nanone Yesu atuvana aho ngaho ku gicu atujyane mu ijuru noneho imbere ya Data wa twese mu ijuru nyirizina noneho icyo gihe nabo tuzamara imyaka 3.5 ubwo yose nimara kubirindwi izabanze kuba ingahe 7 noneho Yesu azagaruka ku isi noneho ataje ku gicu azaza aje kwima imyaka 1000 kuri iyi si icyo gihe Abisiraheli banze kwemera Yesu bazaba bakiri ku isi icyo gihe nabo bazamubona ari nabwo bazabona nyina noneho bazemera ko ari Mesiya icyo gihe ngo icyaha kizakurwa mu isi mu bwoko bw'Imana noneho bo Abisiraheli igihe nabo bazamwemera nko noneho nka Mesiya cyane cyane bitewe n'uko azaba naje azaba aje mu mbaraga ze mbese azaba aje nk'uko yakabaye ateye n'ubwoba atigabanije na gatoya aje kwima imyaka 1000 nk'umwami nyine kuri iyi si imyaka 1000 noneho icyo gihe azagera ku isi Abisiraheli bose bazamwemera noneho nka Mesiya bazamwemera nk'uko bakagombye kumwemera nyine ariko ikibazo baje ni uko nyine icyo gihe mu ijuru muri iyo myaka tuzamara 3.5 ntabwo bazaba ariyo ahubwo bazimana na Yesu imyaka 1000 hano ku isi ubwo ikindi umuntu yavuga aho ngaho ni uko kuri iyi si ubwo hazaba hari abantu bavuye mu ijuru nk'itorero rya Kristo nyine tuvuye mu ijuru tuje ku isi turaba dufite umuriro wo kuzuka w'umwuka twasanga abantu bo bafite umubiri usanzwe bakiri ku isi ubwo ako isi zawe rimwe abantu bafite umubiri usanzwe n'undi mubiri n'abandi bavuye mu ijuru bafite umubiri w'umwuka amena aho tuzatiri muri ubwami bw'imyaka igihumbi bwa Kristo yego ndumva imyaka igihumbi rero nishira ubwo niho tuzazamukana nyine na Kristo n'ababisirayeli bavugaga nyine nabo bazamuka Kristo bazamure twese tujye mu ijuru kuba yo iteka byose none icyo gihe n'abisirayeli bose nyine bari kwisi nabo bazamuka icyo gihe tujye mu ijuru twese gutyo okay noneho hatwinjira rero mu ijambo yego amategeko 10 twavuze nyine ko ane ya mbere n'amategeko areba hagati y'Imana n'abantu amategeko 6 akurikiyeho nareba uburyo abantu bagomba kubahereza imiryango yabo nareba ubuzima nareba abashakanye nareba n'ibyo umuntu yitungiye ku giti cye ko nagomba kubivogera no kubyifuza nareba ukuri kudashinja abandi ibinyoma nareba kandi mbese no kutifuza ibyo ndafite urumva ari n'amategeko mbese Imana yashyizeho kugira ngo anafashe abantu anafashe Abisirayeli kubana neza nta wicundi nta usambanya undi gutyo nta wibundi nta wifuza ibyundi nta ubeshera undi mbese urumva uretse amategeko ya mbere nyine ajyanye n'Imana n'abantu andi yakurikiye abantu babasha no kubana neza nta uteza ibibazo muri society okay mfite ikibazo muri kuvuga mu biganisha nyine kugihe bayaherewe na yafashaga ayangaya y'abantu bibanire y'Imana n'abantu andi yafashaga ndagira mbona mu gihe cya none icyo mubivugaho muri iki gihe turimo ni ikibazo cyiza cyane amategeko y'Imana yanditse muri Bibiliya nta afite agaciro kayo yego ntawe tugomba kuyasuzugura cyane cyane ko anadufasha no kubaho neza kuri iyi si ubundi giteza ko nk'abayobozi b'ibihugu aya mategeko abafitira akamaro kuko abafasha no kuyobora abaturage babo neza niba abantu baticana n'abantu bibane abantu ntibasambane abantu ntibagirana amashyari ntibangane ntibabesherane ntibagire gute bituma n'ubuyobozi bw'igihugu bufungisiona neza bukora neza butuma n'imiryango ibana neza ntagire umuntu uvugera urugo rw'undi ntagire umuntu ujya kwica undi ntagire umuntu ujya kwiba undi ntagire umuntu ujya gushinja undi ibinyoma nkubeshyeraho mu nkiko cyangwa iki ibintu nk'ibyo mbese bituma abantu babasha no kubana neza ariko noneho ku mukristo ngira ngo ubaye nk'usubirisha ariko navuze ko isezerano rya kera ryananiye abantu abantu barabyishe ari nayo mpamvu byabaye ngombwa ko Imana ishyiraho isezerano rishya navuga ko risimbura irya mbere kuko igishaje mu baroma naho tubisoma ngo igishaje nta kintu kiba gitegereje uretse gupfa kandi twabonye yuko iyo isezerano ritanzwe rigize agaciro ko nyirabyo apfuye ni ukuvuga ngo niba isezerano hari isezerano rishya nuko ryashaje ryanapfuye reka tubivuge gutyo noneho hari isezerano rishya noneho byo navuga ko nyirabyo yarapfuye ni Yesu yakoze isezerano n'abazamwemera bose ari naho yavuze abwira abigishwa bati musangire iki gikombe ati mujye musangira aya ni amaraso yanjye y'isezerano rishya ritazwe ku bwanyu yerekana yuko mbese amaze kubivuganya hashize nta masaha menshi yashize arapfa bityo ni ukuvuga ngo amaze gupfa isezerano rya kabiri isezerano rishya ryatangira gukora umurimo waryo kuko nyiraryo yaramaze gupfa none ikindi kibazo ubwo navuga ko hari ibintu bibiri hari amategeko mu isezerano rya kera hakaba n'amaraso ya Yesu mu isezerano rishya hariho Sinayi mu isezerano rya kera hakabaho na Golgotha ubwo ni imisozi ibiri mu isezerano rishya aho bombi bakorewe amasezerano ariko isezerano ryabashije kugera ku ntego ni iryakorewe i Golgotha mu maraso ya Yesu yamenetse akameneka teka nk'igitambo gitangiwe abantu bose ayo n'amahirwe dufite nyine twebwe abanyamahanga utabwinira ku rukoma kuko twabonye aho duhungira ariko reka mvuga ikindi turi kuvuga ibintu bikomeye ibi ni ibintu bikomeye cyane Yesu yaraje arapfa kandi afite icyo avuze ku mategeko yavuze ko ataje kuyakuraho ahubwo aje kuyakomeza arayabona aho umuntu hadusobanurira ubundi Bibiliya z'ikinyarwanda zivuga gusohoza yaje kuyasohoza ariko Bibiliya zindi mu ndimi zifite ubusobanuro bwimbitse bwumvikana bavuga ko yaje kuyasohoza ahubwo yaje kuyakomeza niko byanditse hano ariko ahandi bavuga kuyasohoza ni ukuvuga ngo Yesu yaje nk'umuntu Imana yahinduye umuntu yaje nk'umuntu ufite ubushobozi bwo gusohoza amategeko yose abantu yarabananiye ariko waje kuyasohoza kandi yasohoje mu mwanya w'abazamwemera bose ni ukuvuga ngo iyo wemeye Yesu mwemeye n'umukiza usohoza amategeko Imana ikwita umukiranutsi ubu yasohoje aha niyo mpamvu ndi kuvuga ko hakomeye kuko ntabwo n'ahantu hakomeye ahantu turi kuvuga ibintu bikomeye mugerageze kutwumva kandi umwuka wera ni ukuri asobanurira abantu Yesu yaje kuko amategeko byari byananiranye aza kuyasohoza kugira ngo uzamwizera wese abayasohoje kandi noneho no muri kwa kuyasohoza kwe ngira ngo umwizeye nawe agira imbaraga nyine zo kuyasohoza ibyo nabyo twabivuga nyine kubera imbaraga z'umwuka werazi kubera umwuka wera umwinjiramo na Yesu akaba amwinjiyemo birumvikana amushoboza gukiranuka yego kandi naho umuntu acitswe agakora icyaha abasha kwihana akababarirwa ariko nabwo nubwo abagikoze ntabwo dushyigikira ibyaha nubwo abagikoze amaze kwizera umwami Yesu birashoboka ko umuntu yizera umwami Yesu akaba yagwa mu cyaha ni nka gisida bibaye iyo yihaniye arababarirwa kandi mu by'ukuri icyo cyaha ntabwo kiba kimwatse ubugingo n'ubundi kiba ibyo nabyo tuzabisobanura icyo cyaha umuntu ukijijwe aba aguyemo ntabakwiye kugikora mu by'ukuri ariko agize ibyaha akakigwamo Imana imukubita umunyafu nk'umubyeyi Yohana umwana we ariko ntabwo iyo cyaha kiza kivanaho agakiza k'umuntu ntabwo tuzabisobanura ukuntu umuntu yandika mu gitabo cy'ubugingo inshuro imwe ntabwo Imana ihora yandika mu gitabo cy'ubugingo umuntu uko akoze icyaha ngo imusibe uko yihanye ngo yongere imwandike uko wongeye kugwa mu cyaha ikamujya musiba uko wongeye kwihana ngo imwandike ntabwo Imana ihora isiba yandika Imana yandika umuntu wizeye umwami Yesu umwami n'umukiza nyine mu gitabo cy'ubugingo inshuro imwe nk'uko umuntu yakira n'ubundi Yesu inshuro zingahe inshuro imwe ubwo noneho tugaruke ku nyigisho yacu y'amategeko yavugiyeho kuko aracyafite agaciro iyo umuntu yakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza Yesu waje nyine gusohoza amategeko urumva niba yaraje kuyasohoza ndetse akemera agapfa ku bwayo kugira ngo bamwizera natwe tugomba kubahiriza aya mategeko reka na Pawulo yarabivuze mu Filipi 4:13 yaravuze ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga na Yesu kandi yabishimangira avuga ngo ntacyo mwabasha gukora mutamfite ndi umuzabe w'ukuri mbese mu by'ukuri iyo wakiriye Yesu mu bugingo bwawe niwe uguha imbaraga zo kunesha kandi agakumira n'ibyaha akakunyuza kure yabyo ubu tutabasabana gute ukuntu umuntu wakundaga iki n'iki yaramaze imyaka nk'itanu atakigikora kandi umubiri ni wa wundi umuntu aracyari umuntu ariko wamara kwakira Yesu ukagira iby'uzinduka ukabyanga burundu ikagenda rwose pe ikaba mu ntekerezo zawe ubona hari imbaraga zindi rero zidushoboza ntabwo ari umuntu wirwanirira ngo mugiye kuri gitangaza mugiye gukiranuka mugiye kumbona ukuntu ugenda umukiranutsi ndetse umuntu abivuze gutyo baza ntashaka n'ikimwe ataguye ariko iyo wakiriye Yesu wacu uko abigenza ko Yesu ni inshingano ze indirimbo yo mu gakiza ivuga ngo nawe yemeye kujya andinda no kuza ngo ashoboza no kwizera inshingano yawe mfite ngo niyo kwizera umwami Yesu ngo no kugira gute ariko nawe afite inshingano yo kundinda no kunyobora. Nuvuga ngo niba Yesu ari we nzira itigeza mu ijuru, niba Yesu ari we muyobora wacu, ntabwo ukwiye kugira ubwoba kuko turi kugenda mu nzira wenyine. Uri kugenda ja mu nzira y'uwagucunguye kandi agufasha ukuboko. Nuvuga ngo nibyo Satani agutega mu nzira akunyuza kure yabyo, ukabona niba abantu batagwa no mu byaha imbaraga zabo ahubwo yasageza akuhungisha akakunyuza hanze utabura nabyo ibintu bese gukwepesha ibintu ari muri wowe. Kandi munda Yesu, Yesu we reka tugarutse ku mategeko Yesu yayakubiye mu bintu bibiri ngira ngo hari mwana bivuzeho ko ayangaya ne abanza ni imibanire y'umuntu n'Imana, hanyuma atandatu akurikiyeho ni imibanire y'abantu n'abandi. Yesu rero nawe yabikuye mu mategeko abiri mato cyane avuga ngo ukundisha Imana umutima wawe wose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose, hanyuma ukunde umugenzi wawe nk'uko wikunda. Ayo niyo mategeko rero niyo yaya nk'uko mwabivuga. Urumva ayo mategeko nyine nk'uko bivuze neza cyane, nuvuga ngo ukundisha Uwiteka umutima wawe wose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose. Nta yindi Mana ni ukuvuga ngo ni umurongo umanutse uvuye vertical, kutagira izindi Mana mu maso ye. Ni umurongo umanutse vertical uvuye mu ijuru ukageraho umanuka ujya hasi. None naho ngo ukundira mugenzi wawe nk'uko wikunda, ni umurongo utambitse horizontal. Uwo murongo umanutse hagati yawe n'Imana n'umurongo utambitse hagati yawe n'abantu biforumye umusaraba. Uwo musaraba nanone ukatwibutsa nyine uwo Yesu yagiyeho. Mu by'ukuri buriya Yesu niwe uduhuza n'Imana, ni nawe tubashije kubana n'abantu n'abandi amahoro. Ariko tugarutse ku mategeko, reka tugaruke ku mategeko. Ariya ne ya mbere, ntukagire izindi Mana mu maso yanjye, ntukiremere igishushanyo kibajwe ngo cyaba gisa n'ishusho yo mu ijuru cyangwa yo hasi mu butaka cyangwa iki. Ahangaha abantu babyibaza bakene ko bati se icyo gishushanyo kibajwe gisa n'ishusho yo hejuru cyangwa iki n'iki. Wenda ahangaha sinzi uburyo ki abantu babisobanukirwa, ariko no kuvuga ngo Imana yanga ibintu byose bigereranywa nayo, yanga ibigirwa Mana. Bityo kuko Imana yavuga iti buriya ubwo bitwaza ko ngo ndi Imana yabo, wabona bari mu kintu bakakitangiye bakashushanya bakibira ko ari Imana yo mu ijuru gushushanya, bakagisenga bibwira ngo ni Imana yo mu ijuru gusenga, nacyo kanyivaneho icyo bazitaye Imana. No wango Imana yashatse kubana n'ikintu cyose abantu bashaka gushyiraho Imana yo mu ijuru, ntabwo Imana ibishaka, nta nubwo Imana ashaka ko washushanya ikintu nubwo cyaba gisa nka Yesu mu gishyira rero gisenge. Ntabwo Imana ibishaka gusenga ishusho ya Yesu ahantu runaka, cyangwa se bafata inzira ngo bajye gusenga ishusho ngo yabikira marira ahantu runaka. Ibyo ntabwo tugomba kubita ku ruhande kuko reka ntidushatse ubwenda kuri amategeko. Itegeko rya mbere riravuga ngo ntukagire izindi Mana mu maso yanjye. Irya kabiri rikavuga ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe. Nubwo aya mategeko ajya gusa byerekana ko Imana iri gushyira agaciro ku busigire bwayo. Ntabwo Imana iri gushaka kuvogerwa. Ni nk'aho yagasubiyemo uti nongere nsa nk'ubisubiramo ntimuzagire izo Mana mu maso yanjye, ariko kandi mushaka no kwibwira ko mushaka ikintu kimeze nkange, nacyo singishaka ikintu kindi mwikubita imbere nubwo cyaba gisa nk'uko mwibwira ngo cyasa nkange cyaba gisa nanjye, nacyo singishaka kuko aravuga ngo kibajwe ngo nubwo cyaba gisa n'ishusho yose n'Imana irimo nyine yose iri hejuru mu ijuru, nabyo ntimukakikubita ibibere. Imana imukubihanangiriza ku bijyanye n'izina ryayo ho ni strict severe cyane, ntabwo ishaka ko bibeshya bagakora n'ikintu gisa nk'icyo mu ijuru. Nubwo cyaba ari icyo mu ijuru Imana ntigishaka ko bakikubita imbere. Nuvuga ngo wakwigana data batwese ukamushushanya niba binashoboka ko bidashoboka ari cyo gukora, washaka gushushanya Yesu nawe ukamushyira hariya nawe ntabyo sinzi ko bishoboka nabyo ko hari n'umuntu ubyibwira nabwo ntazabitinyuke. Washaka gushushanya yenda umuntu w'igitangaza ubona wabayeho ukabuti uyu ni Mose, uyu ni Bikira Mariya, uyu ni Dawidi, ibyo nabyo ntabwo Imana ibishaka. nta gumana ashaka ikintu cyari cyose nubwo yaba ari umuntu washanutse ibwose nubwo yaba ari imana ubwayo uri kwigaza gushushanya ntuzakinishe gushushanya ikintu icyo cyose mu gisenge nubwo cyaba gisa n'ishusho yo ibiri mu ijuru nubwo yaba ari imana ubwayo arimo kwigana ngo yabisa gutya nabwo ntibishaka niba ari marayika runaka ntibishaka niba ari bikira Mariya ntabwo bishaka niba rinde ntabwo bishaka usenga igishushanyo icyo ari cyo cyose kugipfuka imbere nubwo cyaba kiri prezenta uri mu ijuru ntabwo imana ibishaka okay gatwihute ndabona umwanya wadushiranye cyego rya gatatu ntukavugira ubusa izina ryo witeka imana yawe aha rero mana yanjye naho birakomeye kuko abantu bose ubusanga gakomye avuga izina ry'Imana cyera ntavugaga Imana cyera avugaga Imana ugapfa wayande kugapfa ariko agakomye kose ubu umuntu haravuga Imana umuntu arajya kwiba ngo mana umfashe ajya gusambana ngo Yesu mwana wa unukwanga izina ry'Imana abantu bararikerensa cyane kandi atari byiza akandi atari byiza gusa nyine turi mu isezerano rishya niyo mahirwe ariko bikiri nka kera mu isezerano rya kera abantu baba barashize kubera kuvuga izina ry'Imana uko biboneye abantu baba barashize ariko hano Imana ashaka kuvuga rona muri iki gihe nanone hari umuntu abyaganira n'undi kubera ko abantu babaye maronete cyangwa se abantu bamwe batavugisha ukuri noneho ugasanga uravuga ati nivuga gusa ibyanjye yenda bashaka kwibwira ngo ndabeshya akashyiremo Imana ati mu izina ry'Imana ati mu izina ry'Imana kugira ngo rero ko yatsindagira ibyo mu kuvuga kandi abeshya byumvikane kandi anabeshya akenshi umuntu unabeshya n'ukunda gushyiraho ibintu nk'ibyo ariko Imana ivuga ko nubwo wanabikoresha ari byo koko nibwo ushimagiza ukuri kwawe nabwo Imana ntabwo ibishaka kandi mu nkiko ngira ngo ibyo abacamanza bo baranabizi cyane kuko Imana nako mu nkiko bavuga ngo zamura ukuboko kuzamura ngo hamya yuko ibyo uvuze ari ukuri ukazamura ukuboko ngo mpameje yuko ibyo ngiye kuvuga ari ukuri ariko mu by'ukuri uvuga nkaho nabo kugira ngo mbese babigira uburyo bw'amategeko nibasanga ubeshya nyuma y'iyo ndahiro bazaguhana bitwaje ko warahiye Imana rero ntabwo ishaka ko tuzamura izina ryayo turivuga no mu nkiko ntabwo tugomba kurivuga ibintu by'amategeko nshaka kubyivagamo cyane ariko Imana iri kuvuga ko tudagomba gukoresha izina ryayo no mu ndahiro ngo tuvuge ngo ntabwo Imana ishaka ko tuvuga izina ryayo kuko ngo kuko Imana itazabara umuntu nk'utacumuye mu gihe avugiye ubusa izina ryayo mbese ubu ni ukwitondera ibintu by'indahiro byacu kuko biravuga ngo muri Matayo ibice 5:3-7 ubundi Imana yavuga Yesu avuga ngo tubona mu isezerano rishya aho ijambo ry'Imana rivuga ngo ukuri kwanyu kujye kuba ngo yego kandi ntushaka guhakanira umuntu uvuge ngo oya nturenzaho kuko ibigeretseho nyuma y'ibyo akenshi uba ushaka kubeshya umukristo we ntayikeneye gushyira indahiro y'izina ry'Imana ku byo avuga kuko umukristo asabwa kuvuga yego igihe ari byo cyangwa oya igihe atari byo ntabwo rero dukeneye kuvuga izina ry'Imana hejuru y'ibindi tuba twanavuze ijambo ryacu rikwiye kuba ngo yego oya kandi bikaba ari ukuri hari ikintu ushaka ko nakivuze mu minsi yashize mwagerageje kwitora ariko ndajya kubwira batwumva iri tegeko rya kane rijyanye n'umunsi w'isabato kuko abantu ntabwo babivugaho rumwe ariko ngira ngo mwigeze kubidusobanurira nagira ngo mwongere mu bivugeho kuko hari benshi bakunda n'abandi ngo bishe isabato kandi mu by'ukuri hari gusobanura ubw'isabato isabato ubundi bivuga uburuhukiro bwacu ni Yesu ubwo rero ni ukuvuga ngo twebwe dufite uburuhukiro bw'iteka ryose muri Yesu itegeko rya kane rikunda kuzana impaka nyinshi tubona yuko no mu gihe Yesu yari ku isi hari ibibazo hagati y'abanyamategeko wasanga mbese bahora bataka Yesu buri kanya bavuga ngo mu kwica amategeko, ngo ari kwica isabato, ngo yakoze ibitangaza ku isabato, ngo mbese bakabiheraho bashaka kuvuga yuko ari kwica itegeko rya kane, itegeko ry'isabato. Ariko Yesu yakomeje gukora ibitangaza ku munsi w'isabato, rwose akabikora neza neza, ibirema bigahaguruka, agakiza abantu, bakikorera uburiri bwabo, rwose yarabikoze pe. Ndetse abanditsi b'amategeko cyangwa se n'abatambyi bakuru n'abanyamakuru b'idini nyine bamwishyiramo cyane, bakageza no kumurwanya bavuga ngo ari kwica isabato, kugeza aho Yesu yababwiye ati umwana w'umuntu niwe mwami w'isabato. Nigeze kuvuga ko hari ukuntu Yesu yagendaga akora ibintu, ariko umuntu ubimenya ni umuntu w'umunyamwuka, ukamenya icyo ashaka kuvuga. Ubundi ku munsi w'isabato, umunsi nyine Imana yaruhutseho mu gihe cy'irema, kandi ntabwo tuwusuzugura, ntabwo dushaka kuvuga ngo ntabwo itegeko rigomba kubaho, nta oya, dushyigikiye amategeko y'Imana ko agomba guhabwa agaciro kuko ni ijambo ry'Imana. Ariko Yesu muri Matayo mu bice bitanu hariya hafi aho ngaho, Yesu yagendaga asobanura ku mategeko yose, ariko itegeko atigeze asobanura ni itegeko ry'isabato. Amategeko yose yagiye asubiramo, avuga ati niwifuza umugore wa mugenzi wawe n'umureba ukamwifuza uzabusambanye, n'umugabo wa mugenzi wawe ukamwifuza uzabusambanye, n'utukuza wamwishe, n'ugira gute, ibintu byose bigenda bisubiramo, amategeko agenda asubiramo yose yasubiyemo uretse isabato. Noneho kandi akomeza gukora ibitangaza ku isabato bigereranije n'umuhango n'imigenzo y'idini y'icyo gihe. Urabona Yesu abamuzi bagomba kugenda biga neza. Yesu ni umunyabwenge, yagiye akora ibintu ku buryo umuntu uzi ubwenge amenya uko ibintu bimeze. Buriya gukora ibitangaza ku isabato si uko ariko yanze ko abafarisayo n'abanditsi badakiranuka, bananiwe n'amategeko y'Imana, ahubwo bakora ibintu bya gipagani, birirwa babeshya abantu ko abakiranutse, kandi bakubahiriza isabato gusa ngo kandi inyuma nabwo babyishiriye. Amategeko y'isabato nayo ni menshi uyagiyemo, n'ababwira ko baruhuka ku isabato, burya ntabwo bayibahiriza yose uko yakabaye, kuko harimo ibintu byinshi ubwabyo mu isabato. Ubwo Yesu agakora ibitangaza ku isabato, kandi mu byasobanura by'amategeko y'Imana, amategeko yatanzwe 10 ntayivugeho, agakomeza gukora ibitangaza ku isabato ntayivugeho, agakomeza agasobanura ibindi. Byerekana yuko Yesu nawe ubwe yashaka kutwereka yuko mu by'ukuri abantu bakwiye kumenya ko uburuhukiro nyakuri ari we, ko akwiye gusimbura isabato. Niyo mpamvu yabwiye nyine abafarisayo n'abanditsi, ayabwira atari ku byo mwirirwa muvuga mutera amatiku, ati isabato koko iriho, nasanze iriho yanditse, ni nanjye wayitanze, ni nanjye wandikishije amategeko 10, ndi Imana, nariziye, noneho ndi Imana mu bantu, ndi hamwe namwe, aho kugira ngo munyemere mwirirwa mundwanya, mwirirwa munsebya, mwirirwa mutuka ibitangaza nkoze mubyitira abadayimoni, mwirirwa mumvuga nabi, harimo kuvuga ngo isabato isabato. Arababwira ati nije mwami w'isabato, akababwira ati ku giti dore umuntu, muve mu mihango dore Imana yabagendereye. No kuvuga nyuma ati birabaje kuko mutamenye umunsi mwagenderewemo n'Imana, ndi Imana nabajemo, uburuhukiro nyakuri muzaruhukiramo iteka ryose, mukumva muguwe neza ni jyewe, kuko unyakiriye abaruhutse imigambi yose yo muri iyi si, unyakiriye ababonye uburuhukiro bw'iteka ryose. Va ku giti dore umuntu, va mu isabato, jya kuri Yesu, menya ko Yesu ari we mwami w'isabato. Ntabwo umwami n'umuturage wabagereranya, niba umwami yiziye urumva ikiba gisigara iki, nuko umuyoboka muyoboke Yesu, muve mu masabato, muve mu minsi y'imihango. Dore naje mbazaniye agakiza, ngiye kubona amaraso yanjye, mwunyemera wese akizwe. Muve mu minsi mujye muri jyewe, nibyo ashaka kubigisha. ubwo niyo mpamvu amategeko yose yagiye yasubiramo ariko isabato ntabwo yiyize yisubiramo ariko amategeko yandi yagiye yasubiramo ayasobanura itegeko kurindi asobanura imininge yaryo icyo rishaka kuvuga ibyo isabato araduca ararumira byerekana rero mbese ubwo twebwe tuzi Yesu nyine tuzi ko Yesu ari uburuhukiro bwacu ikindi rero isabato ikindi kirekana ko Yesu yayisiribanze mbivuge gutyo ntabwo Yesu yigize abango bubahiriza umunsi uyu n'uyu ahubwo Yesu yashatse ko ari we binjiramo cyangwa bareka akabinjiramo akabera umukiza n'umwami ikindi kirekana yuko Yesu yashatse kwigisha abantu mu bundi bwenge mu bwenge nuko yazutse ku munsi w'icyumweru ntazuka ku munsi w'isabato urumva nabyo bifite icyo bisobanuye kuki atazutse ku isabato akazuka ku cyumweru ku munsi wa mbere akazuka ku cyumweru kandi amaze kuzuka ku cyumweru niho ku munsi nyine w'icyumweru nanone niho umwuka wera yabanukiye intumwa urumva isabato kwenda kwenda yigirayo doma azutse ku cyumweru yohereje umwuka wera ku cyumweru itorero ritangiye kandi rigiye riterana na nyuma urumva itorero ritangiye ku cyumweru ku cyumweru nyine Pantekote baye ku cyumweru noneho guhera kuri iyo Pantekote nyine itorero rinatangiye ari no ku cyumweru intumwa zahuraga buri munsi w'icyumweru niho bahuraga ngo bagasangira bakajya kwigaburo ngo bagasangira imitsima urumva ko intumwa zo zatangiye kuruka ku cyumweru kuva ku munsi wa Pantekote itorero naho ryanatangiye itorero rya Kristo ni nayo intumwa zakomeje gusenga kuri uwo munsi nyine w'icyumweru kugeza uyu munsi ntabwo dukomoka ku ntumwa nyine itorero nyine rya Kristo rikomoka ku ntumwa nk'uko nyine batangiye basenga ku cyumweru intumwa za Yesu bahereye ku munsi wa Pantekote byarakomeje bakajya basangira bajya no kwigaburo birakomeza natwe niho twakomereje nyine niyo mpamvu turuka ku cyumweru ntabwo isabato ducira urubanza oya kuko Yesu niwe sabato yacu Yesu niwe buruhukiro niwe mwami w'isabato okay reka twihutishe umwanya amasaha yadusize amategeko ane turangije kuvugaho niyo mategeko areba ubusabane cyangwa se imibanire hagati y'Imana n'abantu noneho amategeko yakurikiyeho atandatu na arebana n'imibanire y'abantu n'abandi ari nayo yaya nyine wubahe so na nyoko ntukice ntugasambane ntukibe ntugashinjire ibinyoma mugenzi wawe ntukifuze rero n'amategeko atandatu akurikiranye na yane uta itegeko ribango ubuhetunanya ko ni rya kangahe ni rya gatano itegeko bundi iranasobanutse ngo kugira ngo ubuhetunanya ko kugira ngo urabire mu gihugu witeka Imana yawe iguha amen aha ngahe Imana ashaka kuvuga yuko abana ni baramuka bubashye ababyeyi babo bazabasha kwiberaho neza mu gihugu bagiye kujyamo cy'Ikanani bazabasha kwiberaho neza mu minsi y'ubuzima bwabo kuri iyi si kubera iki rero ubundi abana baramutse bubashya ababyeyi babo hari byinshi by'ibibazo batahura nabyo ibyo nibyo rwose tuvuge ababyeyi babwira abana babo bati nyamuneka ntimuzibe batazabakubita cyangwa bakanabica cyangwa bakabafunga urumva umwana aramutse atibye kubera ko yumviye ababyeyi be yabaciye ukubiri no gufungwa yabaciye ukubiri no gukubitwa yabaciye ukubiri no kwicwa yabaciye ukubiri no kugira isura mbi muri sosiyete urumva ababyeyi baramutse babwira umwana bati ntuzasambane dore na sida yarateye utazarwara sida nyamuneka ntuzasambane wa mukobwa utazatwara inda tuzabone ubukwe bwawe mwana wacu aramutse abumviye yazagira ubukwe n'ibyo birwara ntiyahura nabyo urumva yakwiberaho n'ubango abana kubaha ababyeyi babo bibahesha kwiberaho neza no mu buzima busanzwe bwo muri iyi si, kuko abajya bababwira ibintu byiza bibarinda. Nyaboneka mwana wanjye uzirinde iki ngiki, ntuzakora iki ngiki. Iyo abana bumviye ababyeyi babasha bagira ubuzima bwiza bakiberaho. Niyo mpamvu Imana ivuze ngo kugira ngo uramire mu gihugu, ni ukuvuga ngo mbese kugira ngo uzibereho neza, uzapfe ushaje neza, kubera ko wumviye impuguro n'inama z'ababyeyi, warabanejeje, nabo baguhesha umugisha, barakwishimira, ubaho neza. Itegeko rikurikiyeho ntukice. Amategeko akurikiyeho arumvikana, ubundi nta muntu yemerewe kubutsa ubuzima undi, cyane cyane ko umuntu wese Imana amushyize kuri iyi si kubera impamvu. Buriya n'abo twita ko ari abantu badashobotse, hari impamvu Imana yabashyize kuri iyi si. Kandi Imana iyo itubona uko duteye birayinezeza twese, twese uko duteye birayinezeza. Yibona abazungu, abirabura, abarebare, abinzobe, abikara, ibikuri, abarebare cyane, abakire, abakene. Ntabwo Imana yifuza abakene, ntabwo bishaka kuvuga, ndashaka kuvuga mbese diversity, kubona ubudasa bw'abantu benshi. Bimera nk'indabyo zifite amabara atandukanye, kugira ngo hoze ureba hoze gusa, urabyo rwa hoze rwonyine ni rwiza, ko kureba rwonyine ntabwo biba bihagije, kuko warubona mu zindi indabyo zisa nk'umuhondo, zisa n'umutuku. Mbese Imana itubona nk'indabyo zidasa nyinshi, tumeze nk'umutako mwiza. Imana umuntu wese iramwishimira. Ni ukuvuga ngo iyo ufashe umuntu ukamwica, ubuvanye ururabyo rumwe mu ndabyo zindi. Kandi Imana yari ifite impamvu yashyize uwo muntu ku isi, ifite n'igihe yo izamusarura. Kubera impamvu mujye mwese Imana yashyizeho n'urundi rumusimbura. Ni ukuvuga ngo ibyo ni umurimo w'Imana. Ikindi kandi umuntu wese afite impamvu Imana yamushyize kuri iyi si. Nta muntu uri kuri iyi si Imana itashyize kuri iyi si hari impamvu. Burya n'abantu twita impanga, burya umwitegereje neza wasanga adahuje n'undi ibintu byose. Umuntu ni unike, umuntu nta fotokopi y'umuntu ibaho. Umuntu rero kugira ngo yice undi ni ukwica originali, kandi amaraso y'umuntu uba fotokopi. Iyo nta fotokopi uyiciye wabutse n'ubwo yicaye ko hari originali ifiteho n'abitse. Iyo ufashe originali ukayica uba wishe dosiye yose uyivanyeho. Iyo wishe umuntu rero uba wishe originali y'ikintu kitazayisimburwa n'ikindi nka cyo. Abantu birinde kwica mu buryo ubwo aribwo bwose, bakoresha amasasu, bakoresha imipanga birabujijwe, bakoresha uburozi birabujijwe. Nta muntu yemerewe kwica undi, nta muntu yemerewe kuvana undi ku isi. Uwo si umurimo, nta muntu ugenewe gukora icyo kintu. Imana yabishyizeho gutya kugira ngo abantu bajye bibuka ko nta muntu ugomba kwica undi, kuko ntawe ubyemerewe, kuko ntabwo wamuremye. Nta n'uburenganzira ufite bwo kumwica, kuko iri tegeko rikwiye kubahirizwa. Kuko hariho abantu bafite imbaraga zo kuba bakwica abandi, ariko ntabwo Imana ihera abantu imbaraga kugira ngo bice abandi. Ni ukuvuga ngo umuntu akwiye kurindwa, umuntu wese akwiye gusigasirwa ubuzima bwe, umutekano we. Umuntu wese akwiye kuba kuri iyi si akazisazira, Imana ikazamusarura igihe ishakiye. Ntabwo ari umurimo wacu wo kubona umuntu ku isi yakijijwe, dore ukaba umwishe akanarimbuka, ukaba umujije kubaho mu buryo bwo kuri iyi si, kandi ukaba umwimwe n'amahirwe yo kuzihana no kuzakira Yesu ajye mu ijuru. Dore ukaba umwisha inshuro ebyiri, ukaba wisha umuntu, ukaba wisha umubiri we, ukaba umufashe, ukaba wisha n'ubugingo bwe. Dore ukaba umuhemukiye by'iteka ryose. igendera ko hari abantu bazahanwa mu buryo bukomeye ko kugira umuntu arimbuke bitewe nuko yishwe atarihana yende shapide sana uyitindaho cyane ariko nukuri kwica umuntu agapfa kandi akanarimbuka bitewe nuko umwishe akaba apfiriye mu byaha atakiriye Yesu ubukoze ikintu kibi cyane ariko tuvuga ko n'abakijijwe tugomba kubica kuko bakijijwe nta muntu ukwiye kwicwa yaba adakijijwe yaba akijijwe umuntu wese ntabwo akwiye kwicwa ni ijambo ry'Imana tuvuga ni ijambo ry'Imana umuntu afite agaciro imbere y'Imana umuntu wese kandi bari mu ishusho y'Imana umuntu wese kandi Imana umukunda kimwe n'undi twese Imana dukunda kimwe ushaka kwica umuntu ukibwira ko yenda wisha umuntu utari ukunzwe n'Imana oya Imana twese dukunda kimwe yego iteye kurikeye ngo ntugasambane hagati y'abashakanye ntugasambane hagati y'abashakanye n'abatashakanye bakinyuma y'abashakanye ntugasambane hagati y'abatashakanye ubwabo byose ntibyemewe ntabwo byemewe abatarashaka ntibabyemerewe n'abashatse ntibabyemerewe n'abashatse ntibemerewe gukora n'abatashatse nuba impande zose birabujijwe ariko Yesu yanabisobanuye ati nureba umugore wa mugenzi wawe ukumvira mwifuje ati icyo gihe Imana izakubona nk'uwamusambanije ati kandi ati ibyiza nuko wavanamwo ijisho yarebye gutyo ugasigana rimwe ukarinogoramo ngo kugira ngo urimbuke ufite amaso yombi wajya mu ijoro ufite rimwe ariko niba kwigisha ariko nuvuga ngo nta mugore ukwiye kwifuza umugabo wundi nta mugabo ukwiye kwifuza umugore wundi nta musore ukwiye kwifuza umugore wundi nta n'umukobwa ukwiye kwifuza umugabo wundi nta n'umukobwa ukwiye kwifuza umusore batarashakana nta n'umusore ukwiye kwifuza umukobwa batarashakana yenda bakundanye baganira ku buryo bazabana biremewe rwose biremewe cyane yenda bakwihutisha no kuganira n'ababona yenda bakwihutisha n'ubukwe bakabwihutisha ariko gusambana ntabwo byemewe ni icyaha Satani ari kugenda abeshya abantu Satani ari kugenda ashuka abantu Satani yayobeje abantu ibyaha babigize imikino nyamara biracyari icyaha ni bibi itegeko rya rya karindwi yego noneho itegeko rikurikiyeho ni rya 9 oya rya 8 okay rya gatanu ntuki rya 5 rya 6 ntukice yego rya 7 ntugasambane rya 7 rya 8 ntukibe kwiba uba ari amategeko twavuze nyine ko ajyanye n'imibanire hagati y'abantu mu by'ukuri Imana itanga amategeko yajyangwe ikumira n'abagoko bwayo bakumire kugenda bibana nubwo bagendaga bacumbika babamba amahema bari bafite ubutunzi bahunganye nako bavanye mu Egiputa bafite zahabu nyinshi wumva nta muntu agomba kwiba iby'undi ubwo Imana yashyize amategeko nk'aya kugira ngo no muri urwo rugendo rwo mu butayu ariko na nyuma yaho bajye birinda ibi bintu umuntu ye kwiba iby'undi kwiba bimwe umuntu atabitindaho birasa n'ibisobanutse cyane ariko n'ukuntu byaguka kwiba ni mu buryo bwinshi niba umuntu yakoze ntumuhembe ubumwibye abantu bagera abakozi mu rugo ugasanga nta muhembye kandi umukristo urasenga umuyobozi ntuhembye uwo wakoresheje ubu wibye ni ukwiba cyangwa ruswa nayo burya ni ukwiba niba umuntu aguhaye ruswa kugira ngo wenda ibintu bice kuri gasutamo ugombye aguhaye nk'ibihumbi bingahe uwo mwibye ngaho kuko kwiba imisoro hari n'abica imyinzani abacuruzi bakica imyinzani cyane najya mbona bayica ngo bapima ikawa ibiri ijana bakubwira ko ari 50 kandi ari ijana wajyanye bakubwira ko havuyemo 60 urumva ari ibyo no kwiba ku minzani kugabanya ku gasukari ibiro ibyo bintu byose kwiba no buryo butandukanye no buryo kwiba mu buryo bw'ubwenge mbese technology yaraje ubu ngubu abantu bashaka kwiba no buryo bwa technology ariko noneho birakabije kuri telefone yatubira ukuntu ushyiramo code wishyira nk'ikintu muri store kavuga ngo ishyiramo code ariko nubona ko ari approved ngo hita uvanamo vuba vuba kubera ko itindijemo ngo hari abantu bazi kwiba n'amakade y'abantu wayitinzamo mu gihe ukishyura bakaba yatwaye kuri banki nubango kado mukwishyiramo ugacunga vuba vuba tuyivana mu gihe baya pro abantu bama telefone please abantu bama telefone nabo hateye kwiba bikabije mube maso yayo makontakte y'abantu babaka nimero zanyu no kugira ngo bazifashishe ngira ngo tumaze twumva ubuhamya bw'una abantu bari kwiba hari n'ibyabaye kubwira abantu ngo nibasanga bazahurira hanaha nyuma basanga ntibiriho mube maso hari uburyo abajura no gusenga cyane kugira ngo imyuka mibi yose itsindwe n'izina rya Yesu. Nako nyine technology yabaye nziza ku bintu bimwe na bimwe ariko nanone yabaye ikibazo ku bindi nuvuga ngo muri iki gihe abantu bashobora no kuba mu buryo bwa technology nuvuga ngo tube maso bashobora kugira sheke mu izina ry'undi akabikoza amafaranga y'undi ibintu nk'ibyo ngibyo mbese kwiba ni icyaha mbo ite ko rya 9 bango ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe cyana cyo kiriho cyo kubeserana umuntu akagenda akaguhimbira ikintu kibi cyane akaguhimbira ikintu utakoze ajyangwa guhemukire cyo ni cyaha gikomeye cyane akakubesera akagufungisha akakubesera akakwangisha abantu akakubesera akakwangisha isi yose iki cyaha nacyo kiriho kandi gikora mu bugome bukaze ni kibi cyane kibi cyane gushinja ibinyoma mugenzi wawe bon katubwe mu ugenda nkabo ngahe ushobora gushinja ibinyoma mugenzi wawe mu rukiko abantu kanako ngo hari abagabo bazaza kumushinja hakaboneka abantu baza bagashinja umuntu ibinyoma gushinja ibinyoma mugenzi wawe ni ibingibi nyine itegeko rya 9 bari mu kwica umuntu akadakabati sindabizi nguyu niwe wibye hangaha tigina namubonye abantu baza kwisobanura abajije abacamanza bakabati kuba umuntu yisobanuye gute icyavuze n'ibyo hari abantu bagira karimi umuntu akabati uyu nguyu ati niba bankubitiye umuvandimwe tinamubonye amaragashoko tinamukubise rwose atamukubita mu bitugu amaragashoko abaje bati kuva amaragashotse biranibyo rwose ugasanga umuntu yatsinzwe kandi ari uko bamubeshye ushinja ibinyoma hari n'abandi rero bazi guharabika abandi umuntu akakuharabika muri sosiyete akakubeshyera ibintu akavuga ati uyu nguyu mujye mumwirinda uyu ni umujura uyu ni umusambanyi akabikuza mu bantu uyu ni umurozi mujye mumuhunga ugasanga kandi urabeserwa n'abantu bazi kwisobanura akabati ati kanaka ati murabemenye ati kanaka ndamuzi n'umurozi bagira ahantu bagahaburuka bagahunga batibamuvuze uriya batibamure n'umurozi watanduka abantu barahungabanye gwa n'umurozi birakaye no kuvuga ngo ubu ngubu abantu baye none hariho ndavuga ati bantu bindi kuvuga bitumvikana akabishyira mu kinyamakuru bati nshaka ikinyamakuru ngiha amafaranga noneho cyandike bandi ko kanaka ari umujura kabati ndabaha amadolari 500 yaboneka mutamutse tikiri vuga ko kanaka ari umujura agatanga amafaranga bikamurushya kanegosia bakandi ku muntu bakamuharabika mu kinyamakuru mu by'ukuri n'ubwo yandaya binyomoza ntabwo habura bamwe bisigara mu mitwe yabo ko kanaka ibyo yose bamuvuze ko ari umujura kanaka kanaka ariko hari ibintu bikunda gufata abantu cyane n'ibintu yenda by'ubusambanyi yego bakabati kanaka ni indaya ndamuzi ni indaya n'umusambanyi akajya mu bantu ugakoresha twa message akandikira abantu akaguharabika abantu bamwe bakabyemera abandi ntibabyemere ariko burya nubwo bamwe batabyemera hari n'ababyemera ariko icyo nshima Imana ireba ukuri nshima Imana izi ukuri nshima Imana irengera ababeshewe nshima Imana ibihanze amaso kubivugwa kubikorwa ahangaha naravuze ngo Imana mwumva umuntu akavuga ati kanaka ati ndamuzi kanaka n'umusambanyi rwose kandi cyase yasambanye nande mwumva ngo ntawe ndi kubona ngo ariko birazwi ko ari umusambanyi rwose kandi ntibarazi umuntu n'umwe wambara ukambwira niba umuntu umwe basambanye ngo yivyiga ibyo wibimbaza ngo yemenya ko ari umusambanyi gusa ibintu nk'ibyo ngibyo akenshi uzi ubwenge ushobora no kumufatira aho ngaho ibintu bitagira evidence ibintu utavuga uti mukurikirane murebe umuntu basambanye nibura munamugaragaze noneho ugasanga ibyo bintu mu by'ukuri iyo uzi ubwenge ubona ko ari guharabikana kwangana amashyari ni ukuvuga abantu babaye babi buryo umuntu amategeko y'Imana barayabona atagukunze ashaka uburyo kwanduza muri sosiyete hari ibintu bisakuza nko kuba mu kanaka n'umurozi kanaka n'umurozi abantu bose batavuga ku mutwe kanaka ari umurozi yo turapfuye turashize abantu bose bagahunga ati nubwo tutabyizeye ko atari byo cyane kubwo bamuvuze tumuhunge urumva ko abaguhemukiye ntugashinje ibinyoma mugenza iri ni itegeko rya cyenda baba bari mu kwica kandi ni bibi cyane kandi no mu bakijijwe no mu basenga baba mu bakijijwe ibi bintu bibamo da bakubati ibinyoma cyane cyane nko kubakozi b'Imana hari ibintu abakozi b'Imana n'abanyepolitiki bayobora nk'ibihugu cyangwa bayobora ibintu bikomeye ni ibintu byoroshye cyane kumuharabika nubwo byaba atari byo birasakuza cyane wazi tuvuga ko pastor ari umusambanyi abantu bati pastor n'umusambanyi bati mu byandika mu nyamakuru mugire gute kuko kubera ko n'iki ari pastor ariko umuntu usanga uvuga ko asambana pe hari n'ubwo ati hari n'ubwo bavuga bikabwa neza bavuze ko n'umugabo ahubwo ariko ku mukozi w'Imana kuvuga ko asambana kuvuga ko yenda ari umujura ibintu nk'ibyo biraganduza isura ye cyangwa se umutegetsi uyobora nk'igihugu kuvuga ko ari umusambanyi nabyo bimutesha agaciro mbese hari amagambo atesha agaciro umuntu bitewe na titira bitewe n'umwanya afite muri sosiyete nk'abakozi b'Imana n'abayobozi b'ibihugu n'abayobozi b'ibintu bikomeye ibintu nk'ibi bibatesha agaciro kandi akenshi baba babesherwa gusa biroroshye guharabika umuntu umukozi w'Imana ngo birasakuza cyane birihuta cyane cyane guharabika umuntu yobora ikintu nk'igihugu cyangwa yobora ikintu gikomeye ni ibintu biryohera abantu gukora biryohera abantu bishyushya imitwe y'abantu ibinyamakuru bikandikwa abantu bakishima bagasakuza abanyamakuru bagahaguruka mukurikirana uwo muntu mumenye ko ari ibyo ugasanga ariko cyo ni icyaha wishize ibinyoma babishe ushinje ibinyoma mugenzi wawe kandi icyo nabwira abantu ni uko iyo ushinje umuntu bikamubabaza akabimenya bikamubabaza n'Imana biba bibabaje kandi ikintu cyose umuntu akoze cyaba icyiza cyangwa ikibi kigira ingaruka yacyo uko umuntu ababajwe n'uko undi yamuharabitse bibabaza Imana kandi bibabaje Imana ntibwire ko uzabira mwaho nawe udahanwe mu bundi buryo yenda nawe ntazaguharabika ariko Imana izagukubita mu bundi buryo nawe ubyishyure kandi abenshi barabyishyura pe kuko ku Mana nta kiyisaho niba uharabika umuntu ukamubeshyera uzi neza ko umubeshyera Imana izaguhana kuko ntabwo ari byiza rwose ni icyaha ni ikintu Imana yanga umwuka no guhungabanya tuvuge ubeshye nk'umukuru w'igihugu ukamubeshyera uti umukuru w'igihugu iki n'iki yakoze icyaha iki n'iki nubwo umubeshyeye kandi n'abantu bakazasanga ko wamubeshyeye ariko hari umwanya bimutwara bene iki kintu bamuvuzeho yenda akaba yanabitekereza rimwe na niba n'itanu yagomba gutekereza ibyagira igihugu akamaro ukamutesha umwanya yibaza ku kintu bamubeshyeyeho ibyo rero ni bibi cyane kuko nawe uba wihemukira uri muri iki gihugu niba ubeshyeye nk'umukozi w'itorero ukamubeshyera ikintu nk'icyo ngicyo kikamubabaza yego azi ko nta cyaha yakoze n'Imana niko ibizi ariko cya gihe abyumvise hari iminota ingahe adashobora kubitekerezaho anabisengera ati Mana ibi bintu ndabikweretse n'ikibyo urumva uwo mwanya wose wo gukoresha kwereka ikintu ukoze yagombye kuwukoresha yenda ategura amateraniro ategura ijambo ry'Imana anagusengera yenda nawe ngo ubone n'akazi cyangwa ubone n'imodoka cyangwa ugire iki n'iki nawe ubwaba wehemukiye yego kandi nanone ingaruka z'icyo kintu uba umukoreye byanze bikunze zikuzaho ntabwo Imana itaguhana uhemukiye umuntu nk'uwo ufite akamaro sosiyete ubwo rero ni uvuga ngo twekwe dushinja ibinyoma bagenzi bacu kuko bibabaza Imana kandi nakwibuka atagira ingaruka mbi. Yego itegeko rero rya nyuma tugiye gusoza itegeko rivuga ngo ntukifuze inzu ya mugenzi wawe, ntukifuze umugore wa mugenzi wawe cyangwa umugaragu we cyangwa umuja we cyangwa inka ye cyangwa indogobe ye cyangwa ikindi kintu cyose cya mugenzi wawe. Rero n'amagambo yerekana ko umuntu akwiye kunyurwa n'ibyo afite abigendanye n'abantu b'abanyeshuri. Icyo ni kimwe, harimo ibintu bibiri nshaka kuvuga. Ukwiye kunyurwa n'ibyo ufite, icyo ni kimwe. Yego kandi mu by'ukuri abashyizwe barabishobora. Ukwiye kunezezwa n'uko mugenzi wawe aguwe neza. Ni ukuvuga ngo kunyurwa n'ibyo ufite ntibyatuma wifuza ibyundi. Kandi mu gihe mugenzi wawe agize umugisha yenda akagutanga umugisha uyu n'uyu, bikwiye kubera impamvu yo kwishima kugira ngo nawe Imana igupangire, uti Imana urakoze ko kanaka umwibutse. Isengesho hiryo nawe hari ukuntu rikugarukira mu bundi buryo, uti wowe kanaka yifurije mugenzi we nako uganejejwe nuko mugenzi wawe aguwe neza, nawe reka mwibuke mukore iki ngiki. Ariko utagiye gupangira mugenzi wawe kanaka antanze iki, kanaka ntanze kubona inzu, kanaka ntanze kugura imodoka, kanaka ntanze kubona inzu, ntanze kubona akazi, kanaka abashije kujya mu mahanga, kanaka ibintu nk'ibyo ugasanga akujya batekereze ubuzima bwawe n'ukuntu wakwizamura uzamure n'umuryango wawe, aho ugasanga uhugiye kuri mugenzi wawe ari gutekerezaho uwamushakira uburozi ngo tumwice, iriyanza yite atayigiyemo, wamutegera mu nda tukamukubita tukamumugaza akagenda ari ikimuga. Nubwo abibonye ibyo bintu byose biterwa n'ishyari. Ntukifuze. Hano baravuga inzu, baravuga umugore, baravuga umugaragu, baravuga inka, indogobe, ariko n'ikindi kintu cyose cya mugenzi wawe. Mu by'ukuri mugenzi wawe ngo twishimane n'abishimye kandi babarane n'abababaye. Niba mugenzi wawe agira umuntu akagira umugisha byikubabaza kandi wikwifuza ibyo, aho ubuta Imana ushimye ko kanaka umwibutse. Yena nawe uvuga uti nanjye unyibuke. Ibyo ngibyo nta cyaha kirimo. Ariko uvuga ngo wibabazwa nuko mugenzi wawe agize ikintu wifuza uburyo nukifuza se ubundi wakifuje wanakimwiba, ahubwo wanamwica mu gifata. Ibyo rero ni bibi cyane, twirinde kwifuza ibya bagenzi bacu. Amagambo amategeko 10 turekaba yavugaho twihuse. Ariko hepfo mu gusoza turabona ngo abantu bose bumva za nkuba zikubita, babona ya mirabyo irabya, bumva ijwi rya hembe, babona wa musozi ucumba umwotsi, bayibonye bahenda imishyitsi, bihagarika kure. Cyari biteye ubwoba. Babwira Mose bati bari wutubwira niho turi bwumve, ariko Imana ye kutubwira tudapfa. Noneho bemeye Mose, batumva ati twakwemeraga, ariko dukurikije uko ibintu bimeze noneho bari wowe muvugana uvuga niyo Mana, noneho wowe uzutubwire, noneho bagiye bamwemera. Burya n'uvuga ngo umukozi w'Imana n'ubwo abantu bamupinga, hari igihe basanga mu by'ukuri hari igihe abantu bamenya agaciro ke. Iyo bibaye ngombwa barakamenya. Mose abwira abantu ati nimuhumure kuko Imana izanywe no kubagerageza no kugira ngo gutera ubwoba kwayo guhora imbere yanyu mudakora icyaha. Batinya Imana, batinyaga Imana, bari maze mu itangira batangiye batinya Imana, amategeko bayubahirizaga, nyuma rero nibwo baje kubigira akamenyero. Imana yacu ntimenyerwa. Ahangara rero Imana yaje iteye ubwoba. Mose asobanura impamvu Imana yaje iteye ubwoba, kuko ari kugira ngo abantu ngo gukomera ko Imana guhora imbere yabo, mbese nibajya gukora icyaha bajye bibuka za nkuba. Ariko izo nkuba nabyo ntabwo nkuba zisanzwe, nibemera byo y'icyo gihe semenya ko ari nk'iby'ubu, kuko niba bivuga gutya nuko zari nkuba zikubita maximum, n'imirabyo irabya yayo n'irabyo ukona imbere yawe habaye umweru gusa. Byari ibintu biteye ubwoba kugira Imana ibikore gutya. Na Mose ashimangira yuko ari ukugira Imana ihoze gukomera kwayo imbere yabo bagira ubwoba bajya batinya. byari ibintu by'intangarugero bikomeye cyane ngo abantu bahagarara kure Mose yigira hafi y'umwijima w'icuraburindi Imana irimo iyo utunganiye Imana ntabwo utinya kuyegera iyo wihanye ibyaha iyo uhagaze neza imbere y'Imana ntutinya guhamagara izina rya Yesu amina iyo ukiranuka iyo uhagaze neza mu maso y'Imana ntabwo Imana iboneka nk'iguteye ubwoba ahubwo iboneka nk'inshuti yawe amina niyo mpamvu nyine Mose yegereye nk'inshuti suko natumvaga imirabyo atabonaga imirabyo cyangwa yumva inkuba ariko ubucuti afitanye n'Imana yumvise mu mubashusha kuyegera amina nk'inshuti mu gihe abandi bo bagiye kure Mose we arayegera amina Uwiteka abwira Mose ati uku abari kubwira ab'Isirayeli uti ubwanyu mwiboneye ko mbabwiye ndi mu ijuru yego ntimukarime izindi imana ngo muzibangikanye nanjye imana ni imwe ibisubiyemo itegeko ko rya kangahe rya kabiri ariko Imana ibisubiyemo hano yerekana ko ibintu byo kurema ibigirwamana ni ibintu Imana yanga cyane n'ibintu byaha byose byanga ariko ko bibisubiyemo no kugira ngo imyanya nko mwayibonye n'inkuba zakubise mwazumvise ariko ikanongera bisubiremo ntimukareme izindi mana ngo muzibangikanye nanjye ubundi bw'irwamana ni ikintu cyose wimika mu buzima bwawe cyikimira kugira ngo Imana aba ari ubona mbere ukabanza kubona icyo kintu ibyo bintu rero ntabwo tukibaza ibiti hano tugiconga amabuye ariko ushobora gusanga hari umuntu wimutse undi ubaze kanaka niwe ndihira inzu icyo azavuga cyose nshaka ndanapfukama kanaka niwe wampaye akazi ikintu cyose yantegeka nagikora mbese irwamana ishobora kuba umuntu gishobora kuba akazi kuba akazi mfite kazangiza kuri byinshi none ugasanga Imana urayibagiwe akazi cyangwa se mbese hari byinshi umuntu yakwimika ibyo byose rero nibyo Imana idashaka mu maso yayo ntabwo Imana ashaka ko turema hari n'abafite ibigirwamana mu buryo bw'umwijima abakozi ba satani abapfumu iki byose ariko cyane cyane ibigirwamana ashaka kuba mu buryo bw'umwuka ibintu byose ikintu cyose kikuza kitambika imbere yawe hagati yawe n'Imana aho kubona Imana ugahita ubona icyo kintu ugomba kukimura kikavaho kuko Imana ikibona nkaho ari ikigirwamana Imana ikavuga rero dusobanure ntukareme izindi mana ngo muzibangikanye nanjye imana z'ifeza cyangwa imana z'izahabu ntimukazicurire ntimukazibyinire Imana ikomeza ivuga n'andi magambo ntabwo yasoma yose ariko icyo dushorejeho ni uko tuvuge gutya Imana yashyizeho amategeko 10 amategeko 10 yashyizeho kubera impamvu Imana ashaka ko abantu bubaha Imana kandi bakayubaha batisha itegeko na rimwe amategeko yose bakayubahiriza kugira ngo uzayemera yose uzayubahiriza yose uko yakabaye azakizwa nayo ariko abantu bose byarabananiye ko twabonye ngo bose bakoze ibyaha ubwo rero noneho Imana ishyiraho isezerano rishya ariryo turimo uyu munsi noneho ntiyazana amategeko ahubwo azana Yesu uje kuyasohoza Yesu aje kuyasohoza azana Imana yahinduye umuntu ariko umuntu utunganye nk'Imana mu yandi magambo nuko tutabivuze n'ubu ntabwo tubitindaho kuko amasaha yo kurangiza yageze tugiye kurangiza mu kanya gato ariko mu ijuru habaye inama noneho bashaka umuntu wabasha gucungura abandi mu ijuru habura umuntu kuko mu ijuru hari Imana n'ibizima n'abakuru 24 n'abamarayika urumva nta muntu wariyo noneho mu isi nanone Imana irebye mu isi nta muntu none ubucuti ibyangombwa kuko bose bakoze ibyaha ubwo ni ukuvuga ngo byabaye ikibazo rero mu ijuru habura umuntu kuko nta muntu uriyo kandi nubwo mu ijuru nubwo abamarayika baza kuba n'abantu ntibyari gukunda kuko muri Yobu 18 haravuga ngo n'abamarayika bayo ngo babana nk'amafuti byerekana ko n'abamarayika baza kuba ari nk'abantu nabo ntibyari gukunda kuko n'abamarayika bayo babanamwo amafuti Yobu 18 none ubwo mu isi Imana yaje mu isi usanga nta muntu wari kuko biravuga ngo bose bakoze ibyaha bose n'abapasitoro n'ababishopu n'abapapa n'abanyamasengesho n'abayobozi b'ibyumba n'abanyakorani n'abayobozi twese ngo ntawe kiranuka n'umwe ko bibiri bivuga mu 3:10 noneho isubizo cyagisigaye mu ijuru gusa Imana avuga iti rwo mu ijuru habuze umuntu ujya umanuka no mu isi akaba habuze umuntu ukiranuka Imana ubwayo sanga rero igomba kwibona mu igisubizo ryo mutega amatwi mwumva ahantu rero Imana rero mu butatu bwayo umupesona wa kabiri ari we Yesu Kristo yihindura umuntu aza nk'umuntu kuri iyi si abantu bakamubona nk'umuntu ariko imbere y'Imana ariko yihinduye umuntu kugira ngo aboneke ari umuntu ugiye guhanwa akubitwe nk'izo abantu bagomba gukubitwa nyine ahanwe n'intangarugero itambo y'abantu bose noneho abazamwemera nk'umwe n'umukiza babona agakiza ubwo Yesu aza nk'Imana yihinduye umuntu inyuma bakabona n'umuntu ariko imbere ari Imana ubwo Yesu yasohoje gukiranuka kose Imana yashaka ku bantu noneho Yesu agusohoje rero yemera no gufata umwanya wo kuba igitambo kandi yarabishoboye baramwica nk'igitambo amaraso bamwica nk'umunyabyaha wahinduka icyaha ku bwacu wahinduka ikivume biriya nikuvuga wahinduka icyaha ubwacu Imana imuhana hawe agahanya abantu yihanukiriye itagabanije icyo gihano cyose yaragifata ninabwo yasavuze ngo data ntikigikundekesheje yari mu guhura n'icyo gihano ubwo rero uvuga ngo Yesu yafashe igihano cyose abantu bagomba guhabwa rero tubona ngo mu Bakorinto ba mbere igice cya 1:30 ngo niba duhindukiye ubwenge buva ku Mana no kwezwa no gukiranuka no gucungurwa mbese birekana ngo abemera Yesu twiruka abakiranutse mu maso y'Imana abemera Yesu nk'umwe n'ukiza Imana tubona nk'abo nta cyaha twakoze dore uvuga ngo iyo wemeye Yesu Kristo y'umwemeye nk'umwe n'ukiza Imana agwa iki kubona nk'umunyabyaha ahubwo ikubona nk'aho umeze nka Yesu ikubona nk'aho umukiranutse wujuje ibyangombwa ikora naho ibyaha byawe byaratanzwe n'umuntu hajyana kigutegereje kuko cyamaze gufatwa na Yesu yapfuye mu mwanya wawe Imana nk'umucamanza nyakuri ntabwo nzi iby'amategeko ariko abizi iby'amategeko mu kwikirega igiye kuvuga murasaga nicyo ntabwo Imana yahanira ikintu kimwe igihanira abantu babiri ntibishoboka nuvuga ngo igihano kigenewe abantu cyafashwe na Yesu kugira ngo abamwemera bose babone agakiza bikera ntabwo Imana yahana Yesu icyo yahaniye Yesu kandi ngo ngira none Imana yongera igihanire wamwemeye ntabwo bishoboka uburyo bw'amategeko n'uburyo bw'amategeko busabe n'ubwo ntayize ntabwo nta mucamanza wakora icyo rubanza ubwo Imana nk'umucamanza w'ukuri idufata nk'abatsindishirijwe kubw'amaraso ya Yesu icyo rero twitwa abana b'Imana bitaka ngo abamwemeye bose bakizeza izina rye yabaha ubushobozi bwo kuba abana b'Imana Yesu uyu munsi urashaka kwemera Yesu ngo gukiranuka kwa Yesu kuba ukwawe amategeko 10 abatunganirijwe muri wowe kuko Yesu yasohoje Yesu yaje kuyasohoza yarasohoje kandi umwemeye uboneka nkaho nta cyaha wigeze ukora nta n'icyo uri gukora ubu nta n'icyo uzakora kuko Yesu yamaze guhanagura yarahanwe avana igihano cyose cyagomba kuba kikugenewe uyu munsi turavuze ku mategeko 10 ariko nayo bituganisha kuyasohoje uwayasohoje rero ni Yesu umwana w'Imana Yesu niwe yasohoje mu mwanya w'abamwemera bose nta teka bazakirwaho kandi ngo ibyakera biba bihindutse bishize ahubwo byose biba bihindutse bishya icyaremwe gishya niba ushaka kuba icyaremwe gishya niba ushaka kuboneka nk'uwatunganijwe amategeko 10 y'Imana niba ushaka kuboneka nk'umukiranutse mu maso y'Imana akira Yesu mu bugingo bwawe reka Yesu ije mu bugingo bwawe amategeko 10 uraba yasohoje ubwa Yesu yasohoje ubwawe tugiye gusenga Imana umuntu wese yibaza ko ahagaze imbere y'amategeko turatsindwa twese ariko imbere ya Yesu tumwemeye tuba bashinzi kandi aduha n'imbaraga zo kunesha ibibi tukanesha ibyaha tukabivamo ntabwo yaba yarabitiriye ngo tukomeze kubyizunguza ntibibaho yarabitiyeho ko arababaza Iorero kumwemeye tubivamo turabyanga kugira imbaraga. Yes. Yiki mwami wacu tubivamo burundu burundu. Yesu rero adushoboza kuva mu byaha akaturinda yego kandi akatujyana mu rugendo tujya mu tujya mu ijuru kandi azatugezayo Yesu azatugezayo abatego 10 yagize gute yarasohoje kandi twaramwemeye turi muri Yesu na Yesu ari muri twe kandi Yesu niwe nzira Yesu aratujyanye rero amategeko yarasohoje mu bwacu kandi natwe zenda tumusaba gukiranuka adushoboza gukiranuka atuyobore atujyane azatugezewe mu ijuru turaba Yesu amategeko 10 turayubahiriza muri Yesu muri Yesu niho byakemukiye byose Yesu niwe gisubizo kandi ku bwa Yesu turabatsinze amen amen turashima Imana ku bwa Yesu wasohoje amategeko 10 kandi akadushoboza kuyagendamo neza kuko yasohoje aduha n'imbaraga kurikiza kandi naho twateshwa gatoya turihana twabarirwa kandi ntego tukuyakore n'ibyaha twihane n'ubwacu no gukiranuka bose kandi Yesu kabunezeza kwacu tukamunezeza Imana idushoboze kandi nuko Imana imenye ko tuyishimiye ubwa Yesu watanzwe ubu harabuze igisubizo yatakaza igisubizo batego cy'umuntu ntakiri ikibazo kuri twebwe abemeye Yesu tuduko hari barasohoje umwanya wacu kandi natwe tuzageza tumwubaha igihe cyose kugira ngo tumunezeze ntago yapfuye kugira ngo tumubabaze yapfuye kugira ngo tumwakire nk'umwe n'umukiza kandi tugendere mu byo ashaka tumunezeze tugendere mu ijambo rye mu ijambo ry'Imana maze tugire neza bene data turashoje naho kwa kangahe kwa gatandatu isangahe saba nijoro muri Afrika zaba zisa moya za mu gitondo ibihugu bya Afrika hagati Imana bahemegesha bene data Imana ibishimire abakurikije ijambo ry'Imana turabashimiye Imana bahemegisha abarwayi Imana bakize Imana gukize mwene data mushiki wanjye mu izina rya Yesu ufite ikibazo kiniki ufite icyifuzo uri gutanga uri guha Imana Imana kwera igisubizo mu izina rya Yesu Imana kwishimire Imana kubona nk'icyo ari mwigisha Yesu urekeje mu bugingo bwawe amategeko araba yasohoje mu mwanya wawe kandi azagushoboza nawe no kwigenda uyatunganya kubwo imbaraga za Yesu atari kuzawe kuko Paulo yaravuze ngo ushobozwa byose na Kristo ubw'imbaraga ubwo kubwa Yesu tuzagenda dusoza amategeko 10 ariko bitagendeye kugakiza ahubwo bigendeye kugira ngo tumunezeze kugakiza ko amaze kuko aduha kubwa amaraso amen amen Imana bahemegisha Imana bagire neza naho utaha amen reka dusenga Imana turagushimye mwami Imana yacu tutaguhimbaje kubwo umwanya mwiza tumaranye kuri radio kwizera wabanye natwe kandi wavuze wakoze Imana ijambo ubyukuri rya rikomeye mvuga ku mategeko kandi bikavuga ku isezerano rya kera ndetse n'irisha wakoze Yesu kuko niwe buruhukiro bwacu wakoze kuko niwe washoje amategeko Yesu ubwo byari byananiranye abantu bayananiwe ariko Yesu warajura yasoza warakoze uduherero natwe kuyagenderamo kubw'agakiza waduhaye uduhe gutunganya amategeko turinde kuyica mu izina ryawe Yesu twambika imbaraga natwe zo kuyakomeza twambika imbaraga Yesu zo gukora ubushake bwawe twambika imbaraga zo kugenda n'ijambo ryawe urakoze rero kubwo umwanya tumaze urabatumvise urakoze kubwo abazumvira ijambo mwami kandi rikagira icyo rikora mu bugingo bwabo mwami wacu Yesu Kristo turi ibikoresho byawe twarakwemereye ujye uturinda ujye udukomeza mwami ujye uduha ibyo tuvuga ujye utwungura ubwenge mwami wacu Yesu Kristo kubera ko gahunda ni yawe kandi ufite intego wakoze rero kubana natwe nuko ukomeza kuba mu ruhande rwacu ukomeza gushyigikira uyu murimo mwami wacu Yesu Kristo nuko intego yawe izagerweho ngaho rero ukomeza kuba mu ruhande rwacu ukomeza kuba byose kuri twebwe byose tubisoze mu izina rya Yesu amen amen Naivugiza yawe mwami aho zaba zihose kumahanga no mu batakuzi iyo neza zayivuga zavuga kugira neza kwawe aho zaba José, Pumbaaga no Batakusi, Ionesa Zaiririba, Zabugionesa, Zabugionesa. Teteka kani sizakuza kwa mama zionesa yangiye zabudiyone mubakomeye bose zayiri yonesa sizateteka Mama Zionesa, Zavu Zionesa, Yanne. Gushima ibyo wankoreye ari bituro bitajya gutura akira umutima utegeke umutima wanjye uzuye indirimbo nk'ikizogushima Moreye, hari nisuko, yo kubutuza, uhayukutuza, sebeke, zaibuga, zaibuga, ilebya. 세상 꿈에 무서워 아마 부상이 담았다 밤이 완전히 버리나가 우부사사 우사보니를 구해 맘이 완전히 투자자네 아마 부상이 담았다 밤이 완전히 버리나가 우부사사 우사보니를 구해 맘이 완전히 투자자네 kusasa uzabonere kure mame wa